Imwe kwitegura gatatu kurasa Happy birthday to you. Tugera mani zarashize. Tumwa mu rugero. Ndawarize. Muvandimwe ariko naye. Reka mbere ikintu byiza rero. Sikora bakobwa mani turo tuntu badukunda. Turabakora Mbuga barabikunda ibi bintu kada. Oh, cyaro mani ibori bihenze barayira. Ibori raribwa mureke. Ave jamari wikina no mutsima. Ibori raribwa mani. Kandi iminsi itatu. Mani. Abakobwa mani ibi bintu ngo barabikunda cyane. Amari kireze. Ngura muri kamera neza tuje. Ngende kuhareba ariko. Ngaseka gakye. Koza na umwakire mwakize neza mwangegera. Ibintu turi kubyiga imyaka dushaje. Ibintu mwabikoreye mukiri ba. Umva se man. Nagiye kwibuka kwibariza roke. Ejo n'ejo nabwo ndikera cyane. Nibwo papa cyangwa yamaze yanditse ibintu byinshi avuga ko wamuhemukiye cyane. Yego, yego. Yanditse ngo iki? Wasibye indirimbo ze zari kuri cano. Yanakubakiye ariko ye ukaba yisiga yikosha mu bindi bintu n'indirimbo zitakiriho aravuga ati ubwo nubugome bubi cyane muve kunsibira indirimbo naca no mfunguye yindi urayisibisha oh yes ati twaratandukanye ariko komeza kungendaho nibibi cyane ati nubwo wasibibihangano byanjye ntuzabisiba mu mitwe y'abanyarwanda ati yova naga zakwemerera ubwo bugome nibindi bigiye bitandukanye azovugamo na genge yawe rero kuba mwaratandukanye na papa cyangwa ntabwo ndi muri genge y'umuntu usibira ibintu ukamusibira ibihangano ubwo si ubugome burenze ntabwo mba muri genge y'umuntu usibira ibihangano by'undi mwana ubwo si ubugome bw'indenga kamere umva byarakumariye iki gusa ibihangano byo ya papa cyangwa ukanamusibira cano yari yafunguye inshyashya kugira ngo ukomeze kumupenaliza itandukanye n'umukobwa itandukanye n'umukobwa urakomeza ukagomba ikatuye muri telefone yabwiji ngo mukisabi ndo naba divye avuga ngo satani ngo ubugome nk'ubwo yabwigiye ariko ubundi reka ngo bwize ukuri ntabwo mbashaka kuvuga kuri uriya muhungu ngira ngo wagiye ubona ko buri gihe mbikwepa yego impamvu nuko nigeze kubivugaho rimwe ndavuga ngo sinzongera kuvuga ku muntu beshya nawe narayimubwiye arabizi avuze ngo sinzongera kuvuga ko kura beshya ishukuri wibeshya kuri rero guhari ngena indi gusoma comment ariko wenda ase wabyemeye ase mwaretse bune bavuga ibyaha ngiye kwiragura ibicyaha mwana muceceke akise Sinjye ku munwa ntacyo banzuvuge nabo baravuga yego tubwire okay ngena nasomye comment niyo nyigeraho ziri hehe harije twese nasomye comment ziri hehe kuki kuri kwishukuri TikTok ni TikTok kuki kwishukuri wasomye comment ahagana he twasomye nyinshi ahagana he nyine ahagana he Instagram kuri post kuri TikTok ngo cye ngo wasomye ngo he kuri post ya ngo cyaje yamavuga ngo ngabahungu mu barebe niwe na uyi bya bivuze nyuma yuko bya bivuze nyuma nibyo n'umuntu oya yabishize kuri YouTube yego commentaire wari wayisomye hehe dushaka ibindi tuganira nundi byari birangiye twigire kubindi ntabwo nokirye ngo ntabwo uvuga ko kubarunga ngiyemo mbona ari nko kudukanga kugira ngo kubera icyo utamuvuga rega ngo ni munini bro ntabwo ngiye mbisha ni munini nyine ni munini mu kibi I'm going to celebrate an anniversary. Tunashimira Imana ko uyu mwaka urangije akiri muzima gira vama hana mavare gukoboka
ndacyafite akazi kenshi. Mana turagushimiye ko warinze Kadafi. Turamukweretse nguyu aciye bugufi yapfukamye, mufashe mu mipango yose afite, uzamuha amafaranga, umuhe n'ubuzima bwiza. Ndumva ari nabyo binakeneye muri uyu mwaka, sibyo? Amen. N'umugore. Oya, ibyo ni ibye n'umugore. Imana ibyo bintu izabiguha muri uyu mwaka yagurukira. Amen. Utongera utangira isengesho umujere ibiganza. Ibyo biganza byambura ubusaba ko wabwa sinta. Philips smartphone fata 4G ifite battery miliampere 5000 iramisha muri rugahora rinyotwe ikagira kamera nziza n'umwanya wa SIM card ebyiri. Iyi telefone ifite agaciro k'150,000 ariko guhera kuri uyu wa kabiri yashyizwe kuri promosiyo, kuko guhera uyu munsi iyi telefone ushobora kuyitunga munsi y'150,000 yawe da. Witinda rero amaduka ya Samsung 250 murabizi mu mujyi wa Kigali ni muri Kesiti Inyabugogo mu Giporoso no mu Gisimenti do turi no muri Musanze ndetse no mu mujyi wa Rubavu. Guhera uyu munsi promosiyo izamara icyumweru gusa, nyamuneka ntutinde udasanga yasubiye kuri 5. Hamagara kuri 0788 6689 91. Ese urota guhaha ikintu icyo ari cyo cyose cyaba orijinali giherereye muri Amerika, Ubushinwa, Dubai cyangwa ahandi, unyuze ku masoko akomeye kandi yizewe karundura nka Amazon, Alibaba, eBay, Apple n'izindi, akira igisubizo dore ngiki: iguriro. Rambagize icyo ushaka kuri ayo masoko rero, ubundi utugane tukikugezeho mu minsi 7 kandi dashobora kurenga 14. Dore dukorera hano i Nyarugenge mu nyubako ya TCB Town Center Building, inyuma ya Simba Supermarket, ni floor ya 3. Cyangwa se Western application yacu muri telefone yawe, iguriro shopping, ushobora no guca kuri website yacu wa www.guriro.com. Byombi bikora neza cyane. Ukeneye ubufasha bwihuse duhamagare cyangwa twandikire kuri WhatsApp 0 7 8 18 16 18 0. Umva aka kantu, ushobora kwishyura 50% andi ukayishyura icyo watumye kikugezeho. Iguriro, serivisi yacu ni vuba kandi irizewe. Ye, ndagusuhuje nanone kandi nizere ko uri amahoro aho uri hose. Nitwa Irene Murindahabi kasha makokero cyangwa se Mordekai. Nizere ko rero ibintu uri gukora biri kugenda neza, uri kureba MI Empire. Exactly, nageze muri ya genge iki kiganiro kiboneka rimwe mu mwaka. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Meze neza cyane ndakabije. Wowe unabamira nabe uri kureba inyama imbere yawe. Ndabona warananutse. Rega naje kureka ibintu by'amayoga. Nawe ukinyuzo. Ibi bibi ya kayoga nyine nkwanywa ka kantu kakarike. Reka ibya bintu bya rufuro. Ibintu by'ibenzi twarabiretse dusigaye turya inka gusa. Ubu ngubu hari inka iri muri firigo, urumva? Tugiye turya neza. Nawe urareba fresh iri bazirya ntabwo bazisiga. Ubona ngiye nawe dusasa. Jean-Marie ntabwo yaretse inzoga rata. Kamemi ntabwo twase. Ari gukurikiza inama za muganga. Fresheri pe. Banda bikundiye umuntu amenye ko tudasa. Fresheri pe. Itangaza makuru
kandi ukubaze mu kanya nigeze kumva ariko banze ugiye kuri wa Kadafi. Kadafi ni fresh batiro mu micro za vimba fit. Je ninge wavutse butovu. Cyane ko ari nawe none aho ngubu. Wavutse. Kadafi ni kirari kubite cira bro. Sagendo cisho baba nigabarira bose abakinye. Naguze umuntu uvuga nawe agatarira. Uriya njaga kumukodeshereza abana. Bimeze bitumeze neza kata. Jemeze neza cyane. Urumva umeze gute ku munsi wawe bro? Utuvugana numva ameze nk'umuntu wakuze cyane wabasanze mu gata. Ngize ngo abakobwa bari. Akomeje ukavuga. Eh nibyo nari nkubwira no. Iyo akubwira n'umundi. Ubu tuvugana no twinjye mu twaje tubasanga muri aka gatarane kabisa mu mazi migi. Kamazemo iminsi kabisa. Urarenguhi. Ese muri kada wagize imyaka ingawa tabeshye. Agatarane siri gukumva ute. Basi umuntu wavutse 9. Okay navuze 96 ngo wahita muyibara. Kinda gatandatu. Save bine uzi kubara wagize ingahe save? Ariko ngiye ari story za Kadafi yagiye ambwira za mbere ya 93. Azira nokumbeshyira birase ni wani junior wabivuze. Ngo ngwiki? Je navuze ngo 94 2026 narasahuraga kandi nyine ni ukubeshya ubundi ibintu bibiri umuntu wavu hari abantu babohoje n'abasahuye umuntu wasahuye rero bitandukanye neza wasahuye umuntu waprofesa intambara ikirimo ariko rero wabohoje n'abandi wacunze intambara yarangiye avati karakazi ngo bagatsindira nakanye umuntu hari umuntu mwanditse kuri stade amahoro umuntu mukuru uhita umwumva yewe kubohoza numvaga biva kukwibohora. Nandi kwimvira kuntu Kadafi ameze umeze fresh ariko. Turabijyamo tumenye n'impamvu tubeshye imyaka. Mubitira mikoro umuntu witwa Savimbi. Ni sawa nyakugira Imana. Fresh kabisa. Biracamo. Ndacyasaza imigeri. Savimbi aracyasaza imigeri. Eh. I Kigali. Mbere na mbere wambaye ingofero nziza. Urakoze cyane. Iyi ngofero nyine ni kado. Tuno twiza twose ufite abari kado. Ni kado nahawe. Nashimuse. Iyi ni kado nyine urumva naremewe. Eh. Eh. Ameze fresh ari. Bona uko wenda abantu babatandeba neza sinzi. Ibijyanye n'inkweto. Haguruka barebe n'inkweto ko bijyanye. Bijyanye urumva. Nge ahaguruka nta kibazo rigorekana inkweto niyo nahaguruka ibirenge biraguma aha none sindahaguruka uzamure n'akaguru ahaguruka uzamure n'akaguru ikadose kurabe ingofero wishye ku rukwe tugire gutya aha iba giye babana kuntu wavunitse werekanye munsi bira bintu mane byo kwambara ukubonye ako mane ngiye ntagomba amenyera ibintu by'icyangwa nk'ubu hari na Chenette nibagiwe urumva kandi ziba zimanitse ariko kubera kutabimenyera nyine hari Chenette na Meda baraku kubera iki Kadafi ibaze ko mpaye kado kuri anniversaire ye oya kugashenye nubwango niyi ngofero rero nuko byagenze njya kwitsindi ngofero ariko njye amakuru y'ingofero ndabanza wambare savi nabonye wakibogeye nkavugana reka nkakuzanira gutyo bo ayo ingofero y'imbere ariko na bantu babatandeba ne ngofero bayita insinzi bayita insinzi irashyire tumaye arayikuramo oya ntago ariko mpagarikwa ikuye mate se kandi yamugiyemo nyine wenda yakwishyura na mukaturira ariko igiciro nyine kiba gihari ariko Kadafi yagabanyije ibiciro you are gay Pepe Benzema activist niwe twakire bani cyakora harya bababwiye ibyabereye hano turabigarukaho anniversaire turabigarukaho mukanyiye kuguha umwanya ari wubisobanura niwe porte parole none mperereza Rocky Mike brother Rocky bani ba ndi gukorera kazi hano bihangane mbora rwose ejo ni umunsi agabyoroshye ariko ibintu by'ubukuru amara wonya kavidora postinze karandi ro dusengera umuntu inzu we akabonye mana wiki wo mu Rwanda iyi ako yasenya gibye araza mara kazi ipiki avuga ati ngiyewe ndayigusengera ejo
Man, ku buryo turiya none utanya kura no mu cyumba cy'umuntu yakubiyemo matafari gato. Kubera kwamburwa. Ibintu nk'ibyo byigeze kugura. Ese bakwamburwa gasenya inzu yawe. Hari abantu nyine bitwa babarihima. Uburetse nete ngugaruka ngo bazikabaza cyo bagiryana n'andi rodo gikomeye. Kamaze numba zero kwikuna meze. Komera cyane brother Rocky. Komera cyane rene. Namahoro. Yana ndashima Imana cyane. Ufite fresher umeze neza kabisa. Cyane nago. Nuko nambaye rinete z'inzu. Nago aburi ibintu byose abura amafaranga. Ngo bure na fresher. Hari amakuru avuga ko utaruri mu Rwanda. Njewe mba ngo ari mu birwa bya he sinzi. Mu Rwanda senja mpicara cyane. Mba ni nkunze kuba nagiye. Wageze mu Rwanda ryari? Ubu nona. Ngeze nahananiwe ariko kubera nyina ari isabukuru y'umuvandimwe mba mvuze nireka mbanze mpace. Kubona ko nari no kunywa kano none ndi kwinywera ji. Jide mama. Marakuja. Ndagatamo ka fimboko. Jide mange. Kwa ka jide mange meze fresh ariko bayo. Chameze neza ntari birene. Abantu biro gukumbuye. Ntanje mba mbakumbuye cyane cyane abagura bone makuri ya website. Yego. Niyo bantu kumbura cyane. Yitwa ngo iki? Agasobanuye films.com. Yego. Ni ibihumbi birindwi byonyine ukajya wirebera agasobanuye buri munsi. Nahoze mbona uwitwa Medi nkibyibuka ari live kuri Instagram ariko uvuga icyongereza cyinshi. Medi ra kwa Medina de Ben. Medi bi. Cyanundi cyane Medi bi. Tubwire. Medari jiri. Medi umuhanzi nyine. Medi. Yego. Abantu bakajya bazamo komentari akavuga ngo nizere ko roka ari hano bazi ngo aze kudusobanurira. Karaka yakoze live kuri Instagram. Iri mu rero rimise. Mu cyongereza cyinshi abaga cyongereza cyinshi ariko amakanyarwanda gakeye. Umunyarwanda yaje kumubana muke. Umunyarwanda yabuhaye muke. Karahari kabisa. Agace kako nagakino no kuri mayi. Bakajya bavuga bati Rocky nyamuneka akwiye kuba ari hano baza akaza kudusobanurira nyuma. Gusa media yabona. Aya mpagurukirishije ngo nsobanure ibintu yavuze. Byamuhenda cyane sinzi. Kandi ashomeruka kumubonaho. Medirega ba muri Amerika. Se kwa muri Amerika bivuze ko abantu bo muri Amerika bafite amafaranga. Yego. Nuko numva. Ako byanashoboka wengira abakiriya benshi kuri ya website yange nakubwiraga abanyamerika. Uro kuba media. Ashoboka ko abantu muri Amerika kuba media gutamo gasobanura abafana b'abanyarwanda nako bigoshye. Na nyihera kazi. Yeye. Ngayo nguko. Mpera Savimbi rero mikoro avuga ibintu byabaye uyu munsi. Ni ijambo ribu bunyangamugayo bwinshi cyane. Uyu munsi yabaye anniversaire ya Kadafi ni banamubazaga imyaka yagize ariko sinzi tunimba niba nta ruko nashera turakata inyama turakata cake. Izi nyama iparati baya kabiri. Iyi ni ya karindwi mane ntugapfobye. Oya urumva ntabwo ari twe twenyine turi kuzirya. Na zimwe eshanu twariye kare bataraza zibara. Hari urabona mbere haje izumutse izi zirimo agasosi hari umuji wacu we yatereteshaga inyama no umwana yamusura ase Irene mani buriya urabona ari siriya urumva no urumva arya naringeze urugeze ku mwana ni go tereteshaga inyama no urumva umwana yazaga kumusura agahita azana inyama akahita gutuma nyine akaruka inyama bakabanza bakazitogosa agahita amubwira ati agasupa umva umwana yicaye yari yarategereje yamuguriye agafanta cyangwa se niba ari imiriro yayiguze agahita agenda inyama bakazitogosa agahita azana agasupa umwana akabanza akamuzanira mu gasutasi akakanywa bamara kuzitogosa akazikaranga akamuzanira akanyama no bakanazitogosa no nyine bya bine n'inyanya n'ibiki no bakazana n'umuceri bwa nyuma umwana urumva umwana yajyaga ku ibiryo byamaraga gushya nyine bamaze kurya ubundi hari ikintu bita gutegura tu njya numva nabaye makorodine babivuga ati buriya ako se mitegura y'abakorodine oya ariko se njye numva radio ngasoma n'ibitabo na makuru mbanyafu nisaka twumva ikiganiro no kintu ajya avuga kitanga no urumva umwana ngo we yamaraga kurya urumva bahere ku gasosi izumutse izinyujije noneho mu nyanya n'ibiki n'umuceri na boyiro iki bya bindi nyine ukora ku muntu agasimbuka ubundi we ngo umwana yamaraga kurya rwose avuga ati munyerekano nirambika ni amakuru numvise munyumve neza iyo tukiri ku
wigishije abahungu ubundi bakagombye kwishyura. Yanjye amakuru bayamaze icyo bashaka nibibagirira akamaro nzishima. Gategambeba we. Urumva? No no izi nyama rero bazanye izumutse kare. None zizirimo agasupu. Nubwo rero nese nibuka iyo story. Nashaka kwirambikara. Bakora kano irambitse bakwereka. Urumva? Tugarutse rero ku cyadurija. Kadafi yavutse. Yego yego. Kadafi yavutse ubu ngubu turi kuri anniversaire ye. Busha. Yewe yabazi inka yose inzoga ziruzuye ari ziri muri firigo nge sinzi. Kugeza n'ubu sindamenya abandi bashyitsi dutegereje koko. Ntago bino bintu umuntu yabimara rumwe. Bya mbere so bimaranye nande. Yego ye. Muno tuzane keke tubanze. Keke si yari umuntu kizitanga mu iyi minsi. Twe dusigaye twihura tukarya amanyama tukanywa inzoga. Bazane keke. Irajya hehera. Keke man. Irahari se. Ntago narya keke nanywe n'amayoga. Murinda, murinda. Kuraho bino biryo man badushyiriraho keke twirire keke. Ibintu bidukize kabisa. Bino biryo mubivaneho. Mubivaneho, mubivaneho, mubivaneho. Kuraho ibyo biryo rwose. Ari ibyo mwabivanaho. Vanaho, vanaho. Ereza bushara bishyure. Uri kundi ubishyiraho ngaho turaho. Nzanye keke. Aha. Amanye. Eh, arya bayizana bayicanye. Aya byose turabica. Oya tungura ba. Njya mbona utungura abantu bari gusenga. Oya tujye kugwa slipper. Eh, abari fungura bate ko nta. Surprise yamenyekanye bayo mu surprise. Fungura jam. Wigire ngaho utayi boye. Ariko ntange ke ya mari. Nibyo. Surprise yamenyekanye. Norisa nakaruka karirimba. Yitwa ararimba, turarimba nyuma. Nishye Christophe angaze kuza gukuririmbira. None yari yara. Christophe mari. Barabasane bafite inzara mu iminsi ngo babuze ibiraka ngo ikiroki bavuze ngo Kadafi ku isabukuru na nishyiye Christophe ngaza muririmbire wabonye uya none yakuyeho fone uziye muragu yiteye kuri wa muhungu w'abanyarwanda yaba ari bibi ari umuntu nzi Abuka ni kirano cyo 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 Iyi kamera nayo barayirya. Arakajombesho. Ngo uyu wese kandi abaye iki? Yapfuye batarafoto. Aho kaduzi ko ntago postinze ma. Postinga amabere nyako. Mufotore vanda ashaka kureba niba ino kamera iri. No, no, ku bantu batabizi handitseho ngo Happy Birthday Kadafi Pro MIE loves you. MIE family waki na family iriho. Emirene numuryango. Ndumva harimo akantu kubu. Ndumva harimo akantu kubuge. You are gay. Ese kwa turi independent twigenga. Savio, Savio, Savio. Ayo, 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 ayo. Mera no sangra tiresh. Uyu yungi ufite nta kibazo cyangwa ufite. Ashyira baroke. Asemane Savi. Uvuka twara kuririmba. Eh. Ngiye gucana. Ambani mugasha tukaririmbira kadafa abantu bose bari. Ngiye gucana. N'abantu bose bazi inyuma arabo muri. Bazi inyuma turimbira. Muza muza. Fena wakano. Vanye gutangira. Kari kara tuzengereje. Ese uramurora iki? Keri nawe naza. Amana skumari ntago umana ngiye rero ntago nzi ko anniversaire. Mwese mwese. Arahuka turamupostinga. Turamupostinga na afi. Si tariki siyo yahimbye. Nyine nese ko abandi bataza. Cani. Nyine ariko ngo nayihimbye. Yimbe mu ndabire shana byibuka. Aba bana ko bataza menye. Ase mwagira. Irene shana wundi yize umuziki kunyonda. Yenize muziki kunyi wagiye nabandi nibaze okay nje ngiye gucana rero roki bimeze bimwe kabiri imwe kwitegura arahi
imwe kwitegura imwe kwitegura kabiri kwitayarisha imana imuheruka bavuga ngo iki imwe kwitegura kabiri gukuba batatu kwiruka buretse buretse nukura samane eh imwe kwitegura yego kabiri gukuba gatatu guteranya gatatu guteranya ucana kwagiye kwagiye inye kwitegura kabiri gukuba gatatu kurasa na akuzina ashishe mani winesha umutwe ngira ratunyero bari imwe kwitegura kabiri kwitayari kwagiye imwe kwitegura gatatu kurasa Happy birthday to you. Bubigenda akurikira iri kimane bamase gu bahita bayirye eh bahita bazana icyo bakayita ayo yakose mane mwarya keke gutyo gusase bazana icyo bakayikore haza wese gato haza mwana icyuma bakayikata ayo twagusiga ikibazo icyuma yaba twa namusiga tumuririmbira bazana isosi mutsima tukatishe cyangwa ni safuriya mwashize hari keke bashira agasafuriya bagasiga amakreme Kwari no keke kugenda ikatuyizane ku iporato twirire keke man. Genda uyicishe mu kase. Ariko kamera ntuyikate. Ariko bari kuzana icyuma batazakwibagira. Umba bari kuzana icyuma kadafaka ikata bakuru. Ako nibyo man. Zana icyuma nyoro zana icyuma wewe. Zana icyuma. Ni sahani. Utazana kimwe tubagisha abantu. Ifate gutya. Nako kimwe tubagisha inyama. Ariko ari kuzana no mupira ukihanaga. Cyaragoma gutyo kugeza. Oya none se siwe nyirisho. I'm going to go to the house.
tuvugana njye ndumva meze neza nta kibazo umwaka ushize undukaza mba nishimye bitewe nuko mba nkiriho umwaka ushize undukaza ntakiriho ntago nakwishima cyangwa ngo mbabare uri hutari hose oya niyo ndi niyo wazigeze uho wabyibuze gahunda no kufime nagere kubona nubone ndi kubona wajyo ni nko kureba ikuzimu bro nta kintu ndi kubona imishinga managurira uyu mwaka uyu mwaka urebye wagerageje kungendekera neza kudufite gahunda yo kuzana umukamezi muri Kigali gahunda zigiye zitandukanye zo gukwirakwiza ibikoresho mu bakamezi byari bimeze nabi muri Kigali iki niki tugerageza kuzana umukamezi.com rugufatisha neza ngira ngo ubibona n'abantu turi kumwe timu yanjye abantu dukorana nashimira cyane so je tuvuga rero Jean-Marie nibyo yarari kubabwira uravuga iki hari kuvuga se aramufotoza nawe yigufotora sinzi ko ramwita ni umwaka washinzemo website yitwa Umukamezi yego naga ari website nashinze company yego ni company bura nuko mubona website ari hegeze hanze cyane ariko ari company company ariko ndifite website yo gucuruza ibikoresho yitwa Umukamezi ariko ibyo bikoresho nabyo bihari nabyo nago bavuga ngo washinze website ni kampani urashinze ya ibikomeye cyane igiye no gukomera cyane mu mwaka utaha mutwitege byagenze neza ya byagenze fresh binahagaze neza cyane cyo kintu ndi kwishimira cyane uyu mwaka urumva ikintu cy'ambere nishimira nuko uyu mwaka ushize nkiriho tu kuko ari gena cyetse ko ngiye gupfa umunsi wa mbere tugi testing HIV gena Jean-Marie tukabona tugasanga ubwandu akujama mama waramuze zinapfuye karabaye ubwo ngwa yese turapfuye turashize kumbi ni ya ndwara ivurwe gakira wenda Jean-Marie mwayiboneye umuti saka benzi benzi kenshi ugishiramo fimbo yewana fimbo kabisa abantu munyinywe cyakoze mwarabo bitagenda neza byaje kugenda neza ya yego nagira ngo numara kuvuga ku mwaka wagenze nibwo turi bukatikeje umwaka wagenze neza nta kibazo pe yorogenze nabi mwari kwa mumbona igitarama ni mwari kwa mumbona Kigali cyakara yese cyakara yese na karese wenda naho njye ariko ngiye mu buraka ngiye mu kazi ngiye gukora nyine ngakora ngata karese kuruta Jean-Marie warabizi ni uje nshakira y'ibiraka cyane ko tuye igi aba yuyu aba afite ako uyu mwaka wabonyemo amafaranga menshi kadani yo makora ari imihanda mwaka amafaranga ari ubwo twarya gashira no bugats agiye muri miri gang uyu mwaka wagenze neza abonye n'ibifaranga nabonye abantu muri comment ariko ngo muduhe amakuru y'ukuntu genge yanyu yatandukanye iyo genge se niyahe yatandukanye fata icyuma icyuma rero ubu twagifata aramenya afata iki muri genge se ubwo ni groupe y'abantu bafite amamiliyoni ku bantu tuba tudakurikira muri genge icyuma ni iki mwa Abanyarwanda mwe ntibazababeshya rya wa mujama ngo winjiye mu bamiliyoneri ngo akajya arara akajya burara akabwirirwa ngo atasubira hasi ni ubwo ari tuva mu miliyoni yarafite miliyoni yuzu akiye stari noye kubasaga mu buryo burambuye akishye mikoro ya karata turakaje ngo byarenze gute jama mu muriga yagize miliyoni arayuzuza nyina kuri konte huzuraho miliyoni yego none abantu bose baramenya ko yujuje miliyoni kuri konte bakoranaga mu kazi yego none umuniga akajya abwiriza za sita akakujya kuri konti gakuru n'igiceri kizwi gatavamo wa miliyoneri none abaniga bakoranaga ko umuntu bari abagome bagahita bagenda bagatumiza nk'ipura cya burushete nziza burushete y'akazingaro kaza n'agatoki bakakarya babarimo arabareba bakakarya bamubwira ngo ibeshye ukora uvemo wa miliyoneri rero kudahita ukujya muri ba magana
ariko byuba mane ariko amurika kubera kwizirika yaje gukira mane sikafite aka etage kageretse gatatu gatatu eh eh ariko twe mane turatu nubwo ngo bamfite rewe nago nshaka kuva mu banyabihumbi jana ibeshe ukoreho na gitano ugure fimbo jino yo kutava mu batunzi bihumbi jana muri kigali usigari mane yamanzi yo cyatanu cy'ikintu bigiye kugenda ugiye gufata gukata keke yawe I see keke nabone nabonye ko yamba savimbiye ranje na Jean Marie bakuririmbira no banafite mikoro bararimba ariko irimbira watwe turimbye twe nyine Kadafi yarwara mu hafi kasi bageze ko bari kuririmbira Kadafi Azabani zino boro arya batubwiye ngo ikeke bayikorera Irene kadafaye bayikorera hino ke amakeke design kadafaye mara irya nkukura hiye ariko bakora keke za fresh za fresh cyane cedrica akora amakeke meza cyane kabisa umusha cedrice keke za abadukurikiye bari kubona ko nahindutse na kimwe ibintu by'ibiyoga cyane ni wera no yorera ibyo barabyumva ntibabibona rega ntaga ari ngombwa kubibibutsa ntaga ari ngombwa yotse gese ni mwere gushira ku sahani me none so nabiri he twebwe ntari bi bro twerega wariho ni nk'iri kurya urubinga kugira ngo nshirira ku isahane inka yasanga urubingo mu murima yarusanga ku mani keke kuri mashwari nagiye mu bukwe bw'abarokore mani nko fanta ebyiri ndya na keke murayi nari imani mukuriho keke rero nshire n'abari abantu bose keke bayi barya bivuze ngo ubukwe bwa kirokore waba ubwipevera hoya nari mfuye mani nagezeho numva none nangiye kugira ibizunga sinzi ukuntu nirukiye kuri butike ngo tomera kuma niko kandami nari nagiye mu bukwe nino urabona nkanjye simamenyera ibintu by'amafaranga nagiye mu bukwe bw'abarokore kumwe nyine ufite nk'abajama b'abarokore bavuga uti ntari muri dote mba nkweye fanta muri resebusiyo mba nkweye ya kabiri noneho nta biryo byo byari barebe tuba tuzanira keke nagezeho niba ari ibisukari niba ari iki ibyunzwe biraza ibizunga nagiye ngungwirirana nyine ndabirana ndagenda ngera kuri butike ngo urakuma niko kandi narakagotomeye numva ngarutsemo urumva buraya ari ibintu umuntu aba atamenyereye akira umusa kera abantu baramirwaga n'amata
isura yanjye rawo nari ya matasa kera hari cyera ni baba bahubwo ibiganze kera hari cyera ibyarameraga abantu cyera sibyo biramera ubu ngo kandi baba kandi bakuriye ngo mu bigagera harabakuriye mu mata natwe twakuriye mu munza twarakuze ariko twarakuze Ase papa Brian iko ndashaka kubashyira keke bara Nago bazikunda mubareke Barabikubwiye Bara ntibanwa ntibarye Uretse kwibonekeza abantu bizaho kwa kineye keke Nubusambo Aha ngaho nibayivana twiko Arya ngiye umuntu akuba ngo bigende bi Iteye ko rya mbere se Ngamujyana kandi ri mwiteje ko nchinga y'urwanda aho bashire itegeko rya mbere jama mubwira itegeko rya mbere akarongo ryashinzwe muri mutarama 26 z'uko za mata mutarama rivuga ngo iki munakubaha jumukandamiza itegeko rya mbere rivuga ngo iki munakubaha jumukandamiza sa urakoze cyane ah jama ufite akantu hano gutya y'ibitaro bakanakorera na Norvège yego ahungu bakora ibintu byiza cyane kabisa ari umuntu ufite anniversaire kandi akunda cake ariko azikumenya iziryoha n'izibya ngemba numva byose ari isuka eh ariko we nyine ushize baranenze eh wari umuhaye ibishye baranenze ariko ingi nzagerageza ngo nisoje umusima w'ubugari Oya, ngemba numva byose biryoshye ariko we nyina zikubyumva. Kadapeka. Eh, aza punyisha kazi bohereza ari ukoze mu isafuriya. Eh. Oya, haruko no umuntu bagupfunyikira baje ngo bura niyo mpamvu. Yemirene twamaje kwikemanga. Eh. Haruko no bazana gasafuriya kubitse. Bagasigaho iki? Creme. Yego. Bagatandi ko nizi nakavuga ati ni cake ariko wazana icyo mugiye kwibaga usanaga gasafuri kikitarutse eh kikitarutse yamvu rero yawe tubanje kwibaga tukageza mu mutima m'imbere bora twa turi kukuneka ntabwo twabyemeranye ni fresh iri imeze neza kabisa ni umunsi wawe ni anniversary yawe kandi usibye wende igihe tubuza kanya ariko urabizi ko from day one anniversary yacu tujya dukunda kuyabuza tukayafata cyane gahunda rero cyakomeje ma yitwa tukikubaha tukivuga tuti tugomba kujya gushaka umuntu witwa Kadafi tukamuha keke kubera ko ngo wa Kadavere asa nta bantu bo kuri mayi bagwaye amafaranga ngo ya Kadafi ya keke yarahari nayo yarayafite buretse burayado eh musubize yarakubajije ko bivugwa ko ngo hari agacango wakoresheje urumva abenshi ntabwo bari babise ko bitanye kugizimanga naje mbere ariko bakibibona bahita bamutama bameze neza hari ibintu ngo byaje mu magroupe nk'umuntu nyine ngo wenda nk'uko akavuga groupe yo gushyigikira anniversaire ya Kadafi Kadafi agahita yikora urumva bari amani baba babiziranye babahaze urumva iyo bakimara gukora groupe ahita haza Kadafi aba yashatse abajama nka batatu ba mbere bahita baza ngiye akajana ariko batazakamwa kugira ngo icyamunara nuko kiba kimeze harimo abantu bashyirisha babana ukaza ushyira ibiceri kumbi nani hari abantu bashyirisha abana bati yashyizeho magana abiri munkirishemo se basi bro namagase nkani basi dushirishemo abantu se bamushirishamo ariko gereza ziracyafunguye nyo nakugaswa sa mumwemere iki gwa anniversaire akadafumwemere iki mwemere iki yego yamwemere kumugura kwa kabiri njye mwemerera wundi nganyumvira gift man Gifti se njye narimbizi reka njye akababwiye nako nzi ko Kadafi yavutse giye Kadafi yamubwiye ngo ngunda gushaka mu rugo ngo hari inyama giye nizo zankure giye kubera inda yanjye giye nje kwirira inyama ibintu by'amakeke n'amabidi nabyo narinze kada njye nzagukoreshereza audio na video yemenye reka ibintu bya bidi noreze jambo umenye ko ibintu bya bidi mbimenye nje zanga giye mamubwiye ngo mu rugo ngo twatetse inyama ndabwiye ni inyama
ndaje nuko njegewe hano rwose ibintu by'amabindi nabi none se byakiriye ute isane nyama bayijyanye isiniye ndese sinari iza mbere byivuze arakantu nyenyereyeho niyo nanage nari mbizi nundi burese umutego wamufata agatego kawe ni inyama n'abakobwa kadafise wamuteza iki ndakubiye wamuteza ibyuma kadorere we nakubeshye aziko iya kamera nayo barayirije Marjane, you papa, yeah. Let's get you out quite young. Nambara timba ya numero 42. Bisuvuga nubwoko ushaka. Karite ya mbere. Pirate gutera rerije. Nambara timba numero ya mbere. Po, hano se bagurisha zazi nibiti binuza sitwazi. Nyine wemere wewe je wemere inkweto. Nubaze ngo nubwoko ki ngeza guriyo nchaka. Nari bari bitarenzeje. Wose urashira urashira uri tugiye. Ugiye bitarengeye. Ko ndakuzi uri imbere itangaza makuru umeze nawe n'abantu bagiye. Tangaza makuru se njya kwigura bazaduha duhagaranye. Ariko nemera ikintu uzatanga nawe. Vuga icyo uzemera. Ngese sinkwemereye inkweto ari kindi kintu ushaka. Bitarenze ryawe. Ubunantu uzazimugurira. Kubare bo ntanwe. Ari kindi se nyebya yarabye. Yubuye bwoko se. Oya kandi urubwoko se mugiye gushyiraho n'itegeko. Ubu ngiye reka nkubaze. Reka nkubaze ikintu cyose. Utazanzanira Je suis un homme qui a été nommé Marino Manager. Je suis un homme qui a été nommé Convention. Je suis un homme qui a été nommé Kadhafi. Je suis un homme qui a été nommé Kadhafi. Je suis un homme qui a été nommé Kadhafi. Je suis un homme qui a été nommé Kadhafi. Je suis un homme qui a été nommé Bonjewe si ndabanza mubazenda niba zabyemera cyatwahindura ariko nari namuteganirije arantu nzi bakora massage nziza na sauna eh ibode tubode eh mbanze kintu mu mvandimwe nje mbanze kintu mu vandimwe akunda ahore nanje ni umureshereza cyubanye eh irene ntushaka uzaze njewe ibode tubode Kwa Vanessa? Eh. Uje kumujyana kwa Vanessa kimirongo. Ni nana bishaka yuko inzoka. Oye izakira uriya munsi. Byose byose. Package full package. Oya hanga niwe muntu wiri. Irene saze abirebe. Ni muri kuzi biri bizi. Bakunkweto bakunkwe. Inkweto ngo bazaza babivuje. Bakunkweto. Inkweto. Eh. Oya saje namba yire. No. Kwanza njewe ni ku cyumweru uwo munsi nta nubwo ari cyo. Oya nejo. Ngo nejo. Yego. Ampa twagemeza mikororoke. Eh. Kadhafi kwa anniversaire imwemereye. Kabanza. Kadhafi. Kadhafi rero ndumva ikintu nanyara gomba kumuha ni nk'iki Savimba mwaye kuko ari cyo kintu akunda cyane. Ariko ubwo ngiye ndamuha kudufaranga duki. Ehe hano. Natwa aradukunda. Tubare. Oya nimero yenda ifite ndaje mwoherereza. Reka mushyirireho. Deni kuri moka. Iri moka. Oya yishye. Ariko uvuga nimero yawe cyane wabona hari n'undi muntu yumvishe. 00:08. 00:08. 16. Uvuga cyane. 9 rimwe. Eh. 7 rimwe. Eh. 3. 3. Izo nizo nomero rwose. Ngushyirira hangahe se Sheri. Kimwe nawe na bagenzi bawe. Ushyirira hangahe. Guhera ku 100 araza rwose. Kuzamura. Oya reka ngushyiro Magana nani? Kwa guli chivanza mani yego kumashiri. Amazina na yawe sisi tuko ajira Yesu vina. Mungu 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 mchuna kuzama. Kwa kwa yabona utwo kugira Yesu vena kikanga kandi ari uwo yibaruje nuko nuko cunaguza umuntu uwo muntu ariko ntuvuga amafaranga yaje koko ku bimose gutanzwe ku buryo kurabimenya koko akadatura amafaranga rukavuye miliyo hago yaba ari munsi ya 500 ehe aho ifari rimyoje miliyoni jamari ntuyavuge
ntago ngiye se nge nayabonye ari turebwe kugiye kuyarebera kuri sinapus niyazi arayafotora yeze kuri na guys nayabonye ari arahageje jana yari ari kimwe cyo gushaka kintu sisigaje ni iki kinse arimo akabanza mu buso kabanza mu nyengero z'umugi nibyo mu nzara z'umugi ubu subwo mu mufite gando yo kugura ibibanza ngiye mba ndi kuvugana aya amafaranga Dar es Salaam umuntu yayarya gata Il y a un peu de temps. Ok, n'abandi bantu bari kutura ku mbuga zose kohereza biremeye numero nagiye wari kugura abonoma ku musazi wari umuntu ugushyize kugura abonoma ku musazi aravuze ngo aramugura abonoma ku musazi musazi ni iki ntabwo ayibye musazi nyine ngo ni umuntu wasaze oye iyo abonoma nayo yadushimisha kandi ubona urusigaje iki warushigaje baramwabonesha ubwo nyine abandi muntu wayikugura utarara fatu nta wundi ntabwo wishyura ahubwo ntiyishyuraga buriya Ugiyeze bigiye kubera ukabonye umukobwa kiganira cyarapfuye yo bogari se mani kibitanira peace nize bite wakigabo ndakubona abo muraje umva mugani kiganira cyarapfuye harya twari tugeze ko tugeze yatsata umva muraje yatuye ubuze n'amuguru umukobwa umuntu ana umuntu ana muruki Mureke mani Irene natangira tugaruke Irene turacyafite tukakazi nyuma kuko izi nzoga zigomba gushira hari n'izindi ziri hari kandi gusigaza ni hara kandi kadafi twaje kubandira umukobwa rero yego tubaye station ya mbere iyo kwizize isaba kuri akadari kubera ko ni umunsi umwe buri umuntu agera mu mwaka ni nabwo umwaka wo gutangiye ahubwo tukira aho ngaho ni umunsi undi ari umunsi undi yego umunsi wundi ibihe byifuzo bifuza ko twazahora bigeze umwaka tuhite tunabisengera tuhite tugiye dusenge so basi mu nsengere uyu mwaka urifuza iki umwaka utaha mu nsengere mbe nashatse umugore navuye muri genge ni cyo urambiwe mu busiribateri ayo basengesha Imana yayo mu busiribateri gura numvishe ngo ibyo umuntu umwe yarya nabiri Il y a un peu de temps. Il y a
Abagore bafite impano yo kumenya detail mu buzima. Wenda abagabo bareba vision yakora ariko abagore nabo buriye. Buri abagabo barengwa nabi nyine bateye nabi. Nk'ubu nka Kadafi ni wa muntu uvuga ati Imana inkore ibihumbi 500 agahita avuga ati Imana zidesa kuzirya ntaribi. Ariko umugore akoreye miliyoni nta nubwo yashobora kwemera yuko umumotara muhenda ngo arenzeho ijana. Aho rero ni abagore barengeye. Boni yo babona ibintu byinshi abakomeje bagipoesha. Kimumvisha ni kimwe. Savimba afite umukobwa umaze iminsi umusho. Mazes? Ibyo umuntu ari. Ngo umugore ngo ibyo urya ngo umwe muri gato ngo mwabisangira muri babiri. Nawe n'umukobwa utaragiye mu nama nge. Sibyo. Ngibyo muniga ngaba ngarya ari umwe abamuri. Imbata ariko ibiri hafi aho ubwo igirekereje n'ishuri. N'ishuri. Ariko ye. Ariko mani kurongora ngiye mbona ari wa neza. Wenda nkanje. Kwifuza kumwe kutazaba yarongo. Kadafi yarakiturugiye. Oya bibaye byiza ubwo naba narongowe kurutuko. Kurongora. Kwa neza bazaba gukure mu rugo. Konje mbibaye byiza umwaka utana banarongowe wenda nkaba nabaye nkawe nagiye na za Canada ndi gutembera nkagaruka ina byaba ari byiza cyane umwaka utawurifuza kurongora kurongorwa yirwa wiyikura ndayikurira he ndarongora so dafite inyara Urero hama hamwe bakuro ese namuntu ragu propose aya wineza bena nanone wate rero ubwo wanyu basiga kubwira ati ariko se wa muhungu yuko nta kintu wibwira nta n'umukobwa urakubaza akazina ubwo watinzi wanyu ariko bantu nge maze kubona ko nubwo tuba twirindiriza amaherezo bizarangira turongoye ubwo bufite gahunda kandi kubera turi gutinda ariko tuzarongora ubu yabonye umwana utaragiye mu nama ngenzi bizarangira ndongoye yego hari cyari imigi ariko nzarongora tuzarongora ubundi yigiye kurongora birangira umwana neza kuma kurongora byenze bite birangira ubonye ngo umwana ubonye excellence ari kuvuga ngo tuzarongora dushaka ngo rutarimo umugore yavuze bikira nanaga postinze ariko ndebe ngo rugo rutarimo umugore unayumba yumba niko yavuze ngo runayumba yumba kandi ngo bivuga iki ni giswahili nyine ngo barujegajega oya ubwo nabonyakana mpango ngo bagabora turaba kwirariye none sa ubwo urugo rutari mu mugore ruba ari urugo iba ari geto iyo ni kenge bisikire musigaye muvugisha amagambo abiri akahita gusubiza ngo ah ngo ngiye ngo n'umuryango wanje niko kumva ukara ukongeraho wabizaranga bizajya turongo no kaci eh
Zaranya turongo. Haraye kize kurongo. No no turongo ne tutagifite imbaraga zo kurongora. Nyine tuzarongora iko no no turongore tuzagifite imbaraga. Twarashaje zo kurongora abo bana turongwe ko tuzatukishaka abana batoye. Hanyuma dushaka ubwo bazajya bazubwana. Urumva ku rugaho nizayimeze. Hafi aho ngaho. Azabari nka bwa kadafi buvuguruye apana buno bwashaje urumva uvuguruye buzabubiza bikabikunogereza yevi mama kwirindiriza atari byiza eh ko nubundi se ko imbaraga twazitakaje arizo tugisigaraye mu kinyarwanda nubundi warubwa no nakino ucishura umu wazahe uzaheka mu mwicishurume eh none se wageze ako ngiye ari kibazo mfite ngire kuvuga gute rongore ndongore ubuvuye mu rugo narongoye dora ya magambo nikanya sombi yani ayo waraga pose nze koko ndabibonye ni quote is excellence yaravuze ngo yegereze mikoro tugana yaravuze ngo umugore ni umubyeyi urera abana nakarera nabagabo naringiye kuvuga ko naringiye kuvuga ngo akarera nabagabo abagabo ubwo mutureba ha turirarira gusa ariko udafite umugore umufasha akamwubaka biba ari ingorane urumva rero niyo mpamvu umugore yitwa ko ari inkingi y'urugo undi nkibona aka kantu umusaza akavuze nahise avuga ati nyamara umuntu ashatse yazarongora wabona hari mibanga wayisuva kuri ya gahunda yawe ya ntagiko yego bizatinda ariko nzarongora meze surongora ukajya kubayisha mu gatsa rongora je sendire ne susuka rongora ukajya guhisha abana mu gatsata abana ze police rabahiye ariko ngiye birahintu abana bajya guhisha mu gatsata ya police abo bana bajya guhishwa police rabahiga abana n'urumuji n'uhisha urumuji abana n'urumuji yari ngijambo umuntu avuga ngo nabavuza abanyamakuru none cyiza ari umugabo wo muri karetse bita gahisha munda urumuji ruhisha munda none ze sibyo ari kitagaragara nk'ibye nk'urubobima ni urubobiri munda zacu rw'icyatsi adafi yarambwiye ngo yashatse kurongora ngo abonye umukobwa byumva kimwe ngo yumva kakajwi kamurabura ariko kadafi urapfuye wanga ubwo ikiri kintu wifuza mu byeyi Aya nemvuze ko uri kuvuga ibintu yifuza kuzageraho utegereje ko bazaza kukurongora nyine kurongora oya iyo bandongwe byaba ari sawa kuko mu iminsi nago urundo ntango tugifite ubushobozi bwo kurongora byaranze kabisa baraga sizo zirahe mukanyu birataga amafaranga ntago ntago kurongora ntago ari amafaranga sararongora rongora imbaraga Zara dushiranye kandi kwashaje tugeze muri za tarane kumbye urona nabana bato z'amafaranga nge agurari urugaye ngo yatubyuka twumba ikintu cyadufashe mwana za rusoka niko ko hari abakobwa bakuri iki kiganiro hano ngo muba mwiyimishije ariko yari kibazo z'ubundi ubundi se turiha turihesha okay no bitangazo ko imbaraga zabashye ko ngenda cyakanyakanya bari rwanya kwa mama bari rwanya kwa mama aje karacyari mu mani buriya je ko dufata kanya ko kwa mama ngo uki safi je no kuri buranda cyari mu kazi eh ndacyatwika bakabwira bakobwa cyane cyane bakureme bakwiteho bagukunda ako nge nihitiramo buriya ntabwo agomba ntegereje ko bantoranye we no ntago bazakurongora eh nge nzarongora wiya mama je kandi ubwo muri uyu mwaka none nge munanyitegeje aho nge munyite cha wowe turakuzo uri wa uyu muri wa nduzu uvuga ngo ubunjeje nka Eric Sed bitenje usinzare ku muziki Eric Sed nuko ibintu nge gukora uyu munjeje ereke safi mbe mbona yanarongora vuba byihuse safi bari kurarongora ndezarongora kanga arashukitse Komana ariko Irene ntari bingewe umuntu aragushuka ukagerayo nyine ukavuga uti naribeshye ukagaruka ariko wagerageje wavuze uti nayi nabirebye byibura so bavuga ngo ngiye ngo arubwo rero munega wa mbere wabushutswe ako ngiye niyumvamo icyizere cyo ko nanabishobora eh ndamubara mushutse ko buresa gisuza mu buryo butandukanye n'ubwa mugenzi
iyo mu type a divorcing kuko mwabonye nk'ibibolo bya platinum jewelry byabaye byinshi birasakuza kuri wowe ubifata nk'igisebo oya iyo binaniranye urajugunya ariko ubuzima wabukomeza amani none sisi yarongora nundi se oya nago ndakemba ndi serious tu man faz uko nabo rumva nabonye abantu babivuga nkaho nyine ari igisebo nawe bwa yabanje kujya nk'utacha kumva ko ibyo bintu ari kuvuga ari ukuri oya bo ahubwo ni bibi igarakara ku bintu bisabune iyo ukoze proje ukubaka nk'uko bikanga aba ari bibi pe naga ari igisebo kuri yakujya mu bane mu nzu nyine mubana ari kase hejuru cyangwa se bora bitari kuvamo mu yicara mu kabigara oya irene ni ibisanzwe man ibira ni ibisanzwe nta kibazo wowe byita ibisanzwe umuntu arongera akagerageza nyine reka twumve roke biriya se abantu kuba batandukana kuba kuba umuntu yakora ubukwe nka buriya fresh ariko nyuma ka divorce ngabikanga nyina gasenya ni gisebo ntago cyane ko hari nabantu bibaho bakajya bahorana iryo pfunwe ryuko ba divorcing ego riba ririmo yego urumva kugira umuntu afata icyemezo cyo gushaka mbere na mbere ubakunza umuntu yego usibye mane ni gisebo nyine ubu nababaye eh none watumiye abantu imiryango iraza ngira ngo ujye ubona amagambo bavuga mu bukwe mwana eh na amagambo amagambo ateye ubwoba cyane cyane amagambo yitwa imisango eh umubyeyi ababyeyi bakashimira ko bareze umwana wabo w'umuhungu neza cyangwa umukobwa wabo bayareze umukobwa neza akaza batahira bakabanza no kuducunaguza umukobwa wabo bakaba mutwima ngo umukobwa wabo ni igitangaza yego urumva ngo ni mu mugira ngo umukobwa jana bibi umukobwa jana mutumye inka eh ajya bamwitaramo na mudakubitwa ubumbe ni beach iri uri kumva mane urumva rero biba ari ibintu nyine bisiritu biba ari ibintu binini ubwo wenda tuvuye ku migenzo babantu bose watumiye hari niyo umuntu agiye no kurongora buri abafite utugambo twinshi abaza tubwira ngo nabonye umwana utandukanye na zaninja zayo eh urumva abantu bose bo mu Rwanda wagiye wumvisha ati ngiye mfite umwana utaragiye mu meze neza abatajye mu nama bagumye akaba ari bamaneko uri kumva noneho urumva babantu rero wabwiye ngo ufite umwana muzima tayari nawe bawumva ufitemo akantu kagasebiyo habayeho gutandukana kuri ya nyina bisanzwe nyine abantu baratandukana hirya no hino ariko nanone bikaba byiza nyine tu ni nk'indi proje yose twese tujya mu maproje amwe agashya kumvura babaye ejo ukazabona indi proje ikagenda neza nyine mu gihe cya mbere usa nk'ubabaramo cyangwa ukumva ufite ipfunwe ariko ni ibintu bisanzwe cyane ko nabonye imibare no ntungwe batandukana mu Rwanda iri hejuru cyane bivuze ko muri society nta muntu ntago umuntu abakwiye kuveba umuntu washenye oya kuveba ahubwo ni ikosa riko kuveba naje ejo bundi bakuveba abandi bantu noneho bakora amakosa eh niko isi meze abandi bantu bakora amakosa nabagira nabantu bakunda kuvuga ngo ntimugasenye nimba mukomeze mugerageze nyine ugasanga abantu bazageraho bicane kubera mukomeza mu bashuka cyangwa se bumva ko ari igisebo nkora akazi kiyubashye bazi ko mfite umugore yumva ngo twatandukanye bazanseka kandi mwitandukaniye ushobora kubabara ariko ubuzima bugakomeza neza uburyo se ariko ari ni imvugo mane yo komeza amwe ari kugerageza nimba ari nibira amakosa mukabikosora aho kugera ngo mutandukane mu rugamba witsindwa ariko na process za gatanya ntago buri ugenda ngo uvuge ngo ngiye naramurambiye ngo bahite babwira ngo igendere hari process binyuramo ku buryo babaha n'igihe mushobora no kwiyunga ariko iyo binaniranye ariko imana inkurikije nk'ibintu roka bavuze mba numva z'ibintu byinshi wagira ngo yarongoye horoki no uziko ari nk'ikuntu nyine ubwo binyibukije nk'aba bapadiri bagira abantu inama z'ikuntu zubakwa kandi wenda ntazo bafite nubu nka roki ako tuvugishije kuri nk'amagambo rokavuze ushobora kugira ngo ni umuntu umaze imyaka nka venarongoye ari igisigo cya rumaga abazamo kagarasiye kagira inama abantu ko bita gatanya kandi Kagara, abagira abantu inama garasi agataza umukobwa mbwa ati tuziba wowe ngegera wowe utaranubaka urugo rwawe ni gute wagira abantu inama ubundi uraza kunga izacu n'izawe wowe nta n'urwo ugira abana hanze wateye agahinda wagize utugira ute ni n'urwo rwego nyine ni rwo rugero rwa turi kumva ariko kavuze ariko mana ubundi gute twigishwa umubano w'ukuntu umugabo n'umugore babana tubyigishwa n'abantu batarongoye abapadiri ariko barongoranye n'iyo uretse n'abapadiri
isosiyete yarahindutse ku buryo noneho ubu ngubu uretse umuntu ujyana n'igihundi biranagoye ko n'umuntu mukuru yakugira inama noneho ubu ngubu uko situasiyo yarongoyemo imeze ubu ngubu ibintu byarahindutse tu byahatara ariko kuko urumva nk'umuntu ugiye kukugira inama arakubwira ngo ngiye narongoye mfite imyaka 17 wenda n'urugero zamani bararongoraga 17 we hari n'igihe we akubwira ati 25 kumbe 25 uri umushomeri wamaze kwiga ufite 24 mani kandi urumva wenda abahungu wenda benshi sinza abakobwa ku myaka 20 abahungu benshi buraba bakiri ni manzi ibyo ngenda biza ariko mani oya urugero rwawe rutubwiye nese nimba nageze 20 za witi gutyo papa kaba yararongo afite 21 avuga ati mana uyu mwana wanje ni muzima ageze 28 ntaranatakaza ubusugi bwe ko mangayitse papa eh ukaga menye ko atakaza ubusugi ariko abyumvishe ko kadafakiri isugi ni isugi naga ari imana ese isugi rwa ari imana naga ari imana isugi umukobwa wacu kada you are gay uruba muri butu aracyameze ngo wabyumvishe ubusugi muri butu mama buryo turyamanye ndaranamene na ufungiyemo na uvuniye ugomba kuvuniramo ariko mana tuzarongora kera mana tuzarongora kera kaba tuzarongora rimwe tuzakora gafite 21 Nese ugeze 32 utarongora. Ye noro. Gomere rafite nka Kenza. Mani nubwo bavuga ngo abantu mani barananiranye. Ako mani mbwira ukuntu umuntu yagera muri za hatarani sibyo urumva wenda kuzana umugore iyo byanze nyine ubwo uzana bibiraka kuko uko byamera kose ntabwo wagira imyaka 30 atarashye umugabo rega nawe afite ibintu akeneye rero kandi sansari irene reka ubwire muri aba urubyiruko rwinshi wabayeho ubuzima bwo kuvuga bati ngengeye kubyuka njya gushaka yo kurya nayo yabitse kuri konti avuga ngo namara icyumweru ntakora njyewe ndye uwo muntu rero nawe umubiri w'ubukora ubwo ni ibiraka tu ahora kwishanze mu by'ukuri urabona bibiraka cyangwa ukavuga uti we ihangane kabe hashya ariko njyewe nyuma y'imyaka ibiri nzabikurikira abo uvuze bibiraka urongora nabatewe ibiraka nabameze ubwo nta nkwano watanze fata mikoro neza ni bya bintu nyine ubwira umuntu ngo fata akamoto ndakishe gasaba kuburara ahagaze hapfo y'igipangu ariko nabahagaze ameze ngo yohani ryose rivuze ngo buriya ngo dototot igenge hari ikingo ukuri yo kuvuzwa urubyiruko rutera imbere none se ubu tuvugisha irene umuntu yagira imyaka 30 okay rega buriya ubuzima bwarahindutse ni nayo mpamvu kugira ngo ubyumve u Rwanda rubohowe hashize imyaka 30 yuzuye kabisa wibaza umuntu ungana n'u Rwanda 30 Rwanda rushye atuzi ko burya ariko savi nagaruka kuvuga ngo umuntu wese ngo ukuze ngagomba kuko atarashaka agomba kuba anarongora ngabo ngabo b'abanyabiraka nk'uko byise habaho n'ikintu rega cyo gusenga ukishyira mu mwami mana ukiri ukamumpadiri se oya ukajya usenga ukavuga ati mana mpa imbaraga zo gukomeza kwifata undindi bishuko imana yaguhaye n'umugore wayizirika mu gihe utegereje kuzarongora eh ntago bishoboka kandi birashoboka impamvu Yesu yavuye mu isi afite 33 hatarashye nta mugore ako Yesu we tugiye mu byakoze twasanga uretse
Uretse oya nta fanteri hano wakinje yarawe. Ako seba nuko ari abavandimwe abaje mu kiro. Oya ni inzoga muri. Ari bwa bwana babaje buje gusaba. Ubwana babuje gusaba fanta mu kiro ise. Yesu nuka mutangiye urugero. Kuko we tugiye kureba ibyo yakoze twese tutashobora. Ni byinshi. Hari nibindi byinshi. Uzikura muniga. Uri muniga ari inzova nga nta cyana kimwakoze. Ubwite nabyo biri mu kintu kikomeye yakoze. Eh ararenze. Ibyo bintu naramunwa bishobora Irene wowe reba ubuzima bayo wabwira abantu ngo mujye mugera ikirenge mu cyanjye urabizi ari nabazagusiga ariko we none bafite confidence no ibaze ko Yesu ababizi ko no kugera ikirenge mu cyo tutazabishobora ntabwo ababizi oya Yesu nawe bwana ntabwo ariko tugira inama yo kuterera ikirenge mu cyo yihuse ubundi yaguma akaguma ano maninja kira cyangwa ngo baba yakara none se umuntu indaya Uretse mubaze jambo. Uretse mubaze jambo. Umuntu inda yaje uretse umva jambo. Inda yaraje imusuka amavuti anaguza n'imisatsi. Ako kanyobwa. Ako kanyobwa we wakava imbere. Ako se ona ona inda. None se birangirira. Birangira mubabare akambwira ati je. Sino genda nuzongere gucumura ukundi. Yahise muturase shana murako. Aramubwiye ngo genda ako reka genda hamya yuko genda hamya yuko yasagarutse ubu ngubu yahita tura hasi nge bibira nabisomyemo nuko Yesu atari kubasha kwihanganira ibintu nk'ibyo akizacyo nizangwagura umugi nizangwaga ibintu by'ibiki byose nyebyo mubwiye nzingizo aje muri kuri iki kinyejana nago yazicika yazicikeye ese jama wakugira nka Yesu aka kanya tu waguhawe ubushobozi nka Yesu akabwira ati ugiye kwibura ibintu byose bari abakobwa ujye ubagenga ubarinda abasore ubusugi bwabo babukomereho wakora iki guhera ku murongo cumi ariko se avuze mu kinyamariubwo jambo rwose navuze rwose bitubashye ariko nanjye ndumva ari nanjye mureke dusengere Kadafi na Jamari kuri uyu munsi kabisa kuko murakabije numiwe na Yesu ni mu kimutinya Yesu urumva bangize ngo Yesu nyine ari umuntu adasanzwe ariko abandi bantu bagiye babikora hari umuji bita Roti abakobwa be baramusindishije mani ngo bamuha inzoga ngo amaze gusinda batera inda nyine uravugaga se oya ni ibintu biba muri bibiliya urumva baravugaga batanu turi ntabwo tuzabona umusore bari Sodoma bamaze kuyisenya bo bari baragiye ahandi hantu baravuga ati turabyara gute viye wabo baramusindishije barabinogeje sibyo umuntu nka buriya munsi mumwemera yarongoye umuja we umugore wabimutegetse umushubwo ni nk'umukozi wo mu rugo kugira ngo numve ukuntu umugore anatwika ahita anamubwira ati tumaze kubona umwana wacu irukana aburahamu nyine koko aranabirukana burarega mani niwe wababwira ngo umugore abarenze mujye munabyemera ubundi umugore caho ahita abirukana si byo Dawidi we noneho yarongoye umugore abandi yica n'uwo mugabo Dawidi Imana yaravuze ngo mbongo mbonye umuntu ufite umutima nkunda nanishimira ahubwo Roki muri kuvanga senga ngo uri muri za tarani urumva jambo umuntu uba uvuga ngo senga ngo uri muri za tarani ngo Imana ikuvane uwo mwuka aba arimo arabeshya ntabwo bishoboka nonese Dawidi niba yarabinogeje aburama akabinoza nota akabinoza hari undi murara bita Yosefu we ngo yimye nyirabuja wehenda uriya we uriya rero niwe ngiye uvugura Samusoni nawe se yazize bibira baragitinze ntabwo beditinze uriya birayo nibyo kuko yimye nyirabuja wakagumamo yarirutse wowe nyine wakagumamo hari n'igihe buriya yari kumuha ariko akavuga ati wabona ari gushaka kundeba oya ntabwo bibaho ntabwo nyoko buja wenda yagusaba ngo umwime ako kazi ukagumemo wakwihemba se umuhaye se sobuja
Okay. Wamaze kugera hagati. Oya, experience ntago nyifite nyinshi cyane. Ariko uko mba mbitekereza wimwe. Sorry waryamana nyo kubuja kada. Bwa mbere wirukanwa. Yari bigenze bite mu kazi. Nari bwa mbere ne namwimenye mita mfata umwanzuro uko nazongera kwimana. Oya, wimenye nyo kubuja gutarika. Umuntu ubitse amafaranga yawe. Umuntu ufite amafaranga uguhemba ku kwezi. Nikosa rikomeye cyane. Kajya kwishyura utumoto. Kandi abaruvuga ati shura kamoto. Okay, gira abasore inama badukurikiye. Inama rero nagira abasore badukurikiye. Nimba ufite nyokobuja, gerageza ahubwo usenge Imana gusabe. Cyangwa se mugire ahantu muhurira ahantu nkaho. Imico mibi rega abantu badukurikiye kuri M Empire ntago bose bari abantu bafite imico myiza. Nimibi tugomba kuyimikaza mu gashya. Wera ntago twayiha kanya ariko twayiha gahenge. Kandi nayo ari none si umwana w'umusore abonye akazi ngo nuko yatanze ituro ikibazo kiri. Abana ariko inyuma. Yesu umukobwa. Ni vice versa. Bavuga bati iyi ruswa y'igitsina tuyice. Okay, ruswa igitsina impamvu ruswa igitsina kenshi Irene uzi ikibazo gikunze kuba. Ugize amahirwe nyokobuja yagusa. Ikibazo gikunze kuba ari ukuntu abagabo barengana. Umugabo gasanga bari kumuziza ngo yatse umukozi we ruswa ishingiye ku gitsina kugira ngo amuhakaze. Ariko mu byukuri wakurikirana neza ugasanga umukobwa we yaraje abifite muri plani areshya sebuja cyangwa ari mu kazi kugira bamuzamure atangira gukarangira kanyobye bgasebuja. Akamwereka ko yamuha hari umuntu mukuru ntari bibabikora batangira kubikora sebuja akamutoneshamo ukuntu nyine nk'umuntu wamwisabiye akamwihera none igihe cyagera abagabo nyine ugasanga wenda ari kubona akazi katagenda neza umukobwa atangiye kwirara kuko baryamana akaba yamwirukana umukobwa noneho kubera umujinya akavuga ngo rekamushyirishemo mvuge ko kwa kuryamana yabaga ari ruswa yansabye kandi mu byukuri umukobwa ari wabishakaga kugira ngo agire ubutoni mu kazi ubutoni atabubona neza agatangira kugira ngo ashyirishe umugabo akavuga ati uyu mugabo yansabye ruswa y'igitsina none natwe uko tubirebera inyuma tukavuga ati abundi boss aryamana n'umukozi gute kandi boss ni umuntu tuvuganye by'amafaranga n'umukobwa ni umuntu mukuru z'ubwenge akenshi nureba neza n'abantu bariga ngo yansabye ruswa y'igitsina haba harahiye imyaka myinshi akazabitangaza nyuma habaye makabazo cyangwa ari nk'abanzi babwiye umukobwa ati boss wawe ko dufitanye ikibazo tuzi ko muryamana tugukubisa ibiceri ntiwamushyira hasi kugira business yisubira inyuma yace zamuke ugasanga abagabo benshi bagiye bafungwa gutyo mana ubwo boss yagakoze iki ntakwiye kugwa mu uwo mutego wo kuryamana n'umukozi yego rata ntabwo barashinze company ufite ubwenge bwo guhishinga company None se reka ikibazo rero nibaza ni kimwe abagabo ari yitabaga ndumva wageze ku mugabo ngo ufite ubwenge bwo gushinga kampani ngo nidusubira inyuma mu mateka nk'uko mwakwerekere turasanga abagabo bose babaye ibitangaza ku isi bakomeye icyo kintu cyo cyabashyize hasi ubwo se nuko nta bwenge bari bafite nabo kizagushyira bivuze ngo hari Joseph yarirutse maze amaherezo yese nyuma yawe yagize amaherezo meza niko ari ubu ngubu ntara yabaye meza kuko yabaye yaje kuba minister ariko muri bibiliya yose baze ko umuntu mu bantu imana ivuga ari we wenyine warokotse warusimbutse yarokotse uwo mutego Oya ngo arayageze mana maninja aramufatisha. Nyuma ya buriya hari chapitre bakase. Bibiliya mana abantu nyine yamurongorera ariko banabyara abana aribo bande Karebu na Manase. I'm not sure. Ubundi ntibinashoboka. Ni 99 ubundi uriya mutego. Gasana dufite umutipe wacu, inshuti yacu twa Gasana ni we uvuga ngo
ninje musore ngenyine muri Afrika bashobora kugitega nka gisimbuka. Urumva ko ari indahiro. Ariye. Ibaze ko ni wewe nyine bishoboka. Ibaze sas. Isomo yari nagifungiye. Chikana Muhammad. Nganyumvira. Kandi yari yagisimbutse. Wara gisimbuka. Nuko simbuka cyakubonye. Urumva rero naye ndashaka kujya muri aba basore bashobora gusimbuka uwo mutego. Kubera ko bakunza akazi n'ubuza muri Kigali turabizi neza ko buhenze aba bose baba bakabasambanya batamushaka bro oya bo ntibabura kisuzo kese zo niziya nazo zirahari ariko nubundi umukobwa bagenzwe niwe bamugira inama akamubwira bati ubundi ko iri guha kaje amerika tagwa amafaranga na ka Kadafi mutarakoze ubukwe wihereye umuntu uri bugugirira akamara ubuzima bwawe wabuhombike akavuga ati nyamara wagira ngo nibyo akabikora nyamara ushobora guha Rocky akaguha amafaranga nako yo kese mu tubone rakanya ko kwamamaza tugeze mu kanya ko kwamamaza yakoze publicity turwanda ati abasore ko nta kintu urumva urushaka kandi nge tugeze mu kanya ko kwamamaza umukobwa bamugira inama nawe akareba kure Jean Marie nuryamana nawe nako musanzwe muryamana nta kintu aguha Kadafi na kintu aguha ariko ngewe ariko cyose kamu gina amatari kurabona nka Rocky ashaka ko yaguhindurira nk'ubuzima umuhaye wani bakakubwira bati Rocky atanga n'amafaranga baniruhije baniruhije namase ko nta natinda muri amasoko kajya gukwamamaza sinkarasi Ako mani sinabashuti gusa uziko ari nabasheri se mpano umugati sheri nubundi Land Rover duhagaze hejuru genda umuhi oya se akinzuka kimu izo stories ntago yabaye ziraba izo stories ziraba ni mpamvu tishuri nzu sheri genda umuherwa Land Rover wari umugore Land Rover ni umugore abana baye bakora uburoko Business nakazi. Hago hiyo business nakazi. No no, mera mikoro roki. Mera mikoro roki. Urumva? Nubwo twavuze ibi ngibi, nta nubwo mbagomba gusimbuka actuality. Ziri kuvuga imihanda. Murikije ibyaha mufite mwe mukampfukamisha mukanangura no kumutwa. Na bano ri kwirukanga nasaze. Ruki ntago yagusengera. Uyu nguyu. Uyu musenzi. Umusenzi. Nagaraga ni yatsengera uyu nguyu. Nagusengera. Umusenzi uvuze umusenzi. Umusenzi uyu nguyu. Ubuse umusenzi wona yatsengera nge. Ja mpfuka matu gusengera. Nanze. Nago mpfuka matu gusengera. Ndabyanze. Simpfuka. Ndabyanze. Ndanze simpfuka. Uyu mani jama nokuri ukwiye gupfukama. Ja mpfukamye ruka gusengera. Ahure kamfukame mbakubite mese. Ako turasoza ikigano tumusengiye. Kuko jamara afite imyuka mibi. Wakanga gupfukama ngo bagusengere ugapfukama umuntu umuntu kwica umbwira ngo pfukame igitsina gore uri. Uzimura uvuga ati sheri imeze bitete ati. Nganyumvira ya mico y'ibintu. Jamu kwe gusengerwa kabisa. Jamu no gukurikiranye gusengerwa kandi biri seri. Nokuri. Obanye ko Brian yabatijwe. Brian? Obanye ko yabatijwe. Nese era batijwe nyine twabonye. Ntabwo wese yo sha senze n'uri yasengye ya. Yanare. Yasengye yanare. Yanare, nibona vuga yanare bavuze ngo ibyo yaje guhisha abana mu gatsana. Ariko muhisha abana ni inyamaswa ubundi. N'urumugi. Bajanye muri zu ariko bata. Umva se man. Nagiye kwibuka kwibariza roke. Ejo nabwo ndi kera cyane. Nibwo papa cyangwa yamaze yanditse ibintu byinshi avuga ko wamuhemukiye cyane. Yego? Yego. Yanditse ngo iki? Wasibye indirimbo zizari kuri channel yanakubakiye.
ariko ye ukabo yisiga yikosha mu bindi bintu n'indirimbo zitakiriho aravuga ati ubwo nubugome bubi cyane muve gukunsibira indirimbo naca mfunguye yindi urayisibisha oh yes ati twaratandukanye ariko komeza kungendaho nibibi cyane ati nubwo wasibibihangano byanjye ntuzabisiba mu mitwe y'abanyarwanda ati yova naga zakwemerera ubwo bugome n'ibindi bigiye bitandukanye azovugamo na genge yawe rero kuba mwaratandukanye na papa cyangwa ntago ndi muri genge y'umuntu usiba ibintu ukamusiba ukamusibira ibihangano ubwo si ubugome buretse ntago mba muri genge y'umuntu usiba ibihangano by'undi mwana ubwo si ubugome bw'indenga kamere umva byarakumariye iki gusiba ibihangano bya papa cyangwa ukanamusibira cano yari yafunguye inshyashya kugira ngo ukomeze kumupenaliza itandukanye n'umukobwa urakomeza ukagumana I'm going to go to the house. Cyangura yasiba yose aho wenda cyikwaza mukajya wose cyababoretse gatoya nyine n'icyo nibona je n'urugero uko na papa cyangwa yavuze ko uri mu bantu bazanye intandaro yishwana rye na roke ese ndamushuka ngo niwe wanamushutse burusha ubwenge se ibi bikorwa remezo bigezweho byuzuye u Rwanda ikoranabuhanga rikora ibitangaza ubukerarugendo na serivisi zo kwakira abantu ziri ku rwego mpuzamahanga ntabwo byari kubaho iyo hataba amashuri nka International Technical School of Kigali ITS Kigali Ishuri ryigisha ubukerarugendo tourism ikoranabuhanga rya internet networking and internet technologies gutunganya amafunguro n'ibinyobwa food and beverage operation gukora imbata z'ibikorwa remezo n'ubumenyi bwa mudasobwa computer system and architecture ni ishuri riri muri make afite abarimu b'impuguke bigisha amasomo ku rwego mpuzamahanga ni ishuri rishakira abanyeshuri baryo aho kwimenyereza umwuga internship rigatanga scholarship cyangwa bourse zo kwiga muri kaminuza haba mu Rwanda no mu mahanga ku banyeshuri batsinze neza rigatanga ingendo shuri ku banyeshuri baryo rikagira abadokteri bakurikirana ubuzima bw'abanyeshuri ku ishuri kandi rikagaburira neza abanyeshuri baryo rikanakuza impano zabo binyuze muri sport no mu muziki ni ishuri ryakira biga baba mu kigo ndetse n'abataha iri shuri riherereye igasoji mu murenge wa Ndera Haruguru gato isoko ryo kumurindi hamagara 07/788/651/33 cyangwa 07/788/585/591 kwiyandikisha byo byaratangiye Why? Ariko numuntu agiye kuri RE Rock Entertainment abagaho indirimbo za cyangwa nazabonaho haziriho cyo nicyo yego naziriho barazisibye habagaho indirimbo za Emeline Penzi ntazi kibaho uri kumva namuhaye icano ye Emeline n'indirimbo ze zose nzisibi wanje kugira ngo zijye iwe zigiwe nyine ibihangano bije bije mu mazina ye bivi wanje yego kuko buriya iyo ufite cano ikajya ibintu byinshi cyane iho ni ndirimbo hari ukuntu izo ndirimbo abantu banazisacinga ntibazibone yego abantu bakunda indirimbo z'uwo muntu ntibazishake ngo bazibone niba muravuze ni uyu mukobwa Emeline reka muhe cano ye ashyiraho n'ibihangano bye bibiza ubuzima bwe bwose nyine biri kuri cano ye ari umutungo we ukeneye kumushaka mubone yego ikibazo rero mwe mushobora kuvuga ngo indirimbo ntago ziri wenda kuri icano n'urugero ariko ubundi reka ngo bwize ukuri ntago mbacaka kuvuga kuri ya muhungu ngira ngo agiye ubona ko buri gihe mbikwepa yego impamvu nuko nigeze kubivugaho rimwe ndavuga ngo sinzongera kuvuga ku muntu beshya kandi kindi hashize imyaka itatu irenga uri ya muhungu tutari kumwe ntago rero
ntukavuga ngo mugendaho ngo macha kugera gute banumva ntana muvugaho pe kuko ngiye nifite ibindi bintu ndimo ntari bipe kuva na kera ntago mba numva namuvuga urwo rwego mba numva nararurenze kera ahubwo ibintu byararangiye kera ubwo bigeze kugendaho ari nge nawe ninde ugenda kundi ninde uri gufata amafaranga y'agashora mu miziki atukana tukana urumva niwe waba ungendaho ngiye nago nyacha kumuvugaho impamvu najya muvugaho nuko nababwiye ngo nawe narabimubwiye arabize yavuze ngo sinzongera kuvugaho gukura beshya ibyo gusa nibyo navuze ntabwo njye mvuga ku muntu beshya ushobora kwicara agahimbi ariko roke urabizi muri kariyeri y'umuraperi mu Rwanda biragoye kubona umuraperi wakoze indirimbo ikagera miliyoni papa cyangwa agize amahirwe mukiri kumwe arayikora we na social mura iratumbagira sinzi mbari nayo yonyine mbari nakunsoza yayigize bro yego agiye indirimbo irenga miliyoni iyo ndirimbo iri muzasibwe n'izindi zitandukanye urumva atari cyasha cyangwa se atari ipfunwe kuri kariyeri nk'umuraperi none se ikintu nakubaza ni kimwe waruzi ko buriya hari ukuntu abantu nyine bavuga inkuru bakavuga ngo umuntu yasibye indirimbo cyangwa indirimbo zavuye ukagira ngo wenda indirimbo wayibura nyine indirimbo yabuze burundu ntahantu izongera kugaragara mu Rwanda sibyo indirimbo nyine ntago indirimbo yabura ntago bishoboka keretse umuntu nyine udafite umwe nawe arabivuga ati waho wazisiba zose ntuzazisiba mu mitwe y'abanyarwanda va mu mitwe no hanze indirimbo zose zirahari ahantu hose indirimbo ziba zihari reka wirigaragaza mu mashini yawe nahari nahari none se ese ire nk'ubusanze urugero nk'ubusanze ari ibintu usibye ko abantu bivanga mu bintu by'abandi cyase akabamo n'uruhande wenda rutavuga ukuri usanze ari nk'ubwumvikane bwabayeho we nawe mwarumvikanye ku rugero usanze ari nk'ubwumvikane bwabayeho ruvuga buti izo ndirimbo mbuze cano ngiye gufungura indi cano ngereye ko ibihangano byanjye bibi byanjye bikajya mu mazina yanjye bikava kuri cano yawe nuko byagenze se ngire ndi kukubwira nabyo byaba ari amakuru twayabona tukavuga uti wo wa muhungu arabeshya none se urumva icyo kintu cyaba ari kibi cyaba ari cyiza cyaba ari cyiza kugira ibihangano by'umuntu bijye kuri cano ye bive kuza abandi n'amafaranga yazo make make nubwo indirimbo nawe urabizi byazo cyaba ari cyiza ariko nayo imbere bwa kabiri n'ubundi uri kumva byagenda kose usanze ariko bimeze byo niko se byagenze wenda ugasanga harabayemo nk'agatego ko kugira ngo umwe ahubwo atege umuntu agatego wenda agaruke agaragaza indi shusho we tubwize ukuri kwawe niko byagenze ntabwo mbaca kuvuga kuri uriya mupeti cya kabiri avuga ko naca nasimbi yafunguye bwa kabiri wayisibishije yego ayakira indirimbo yitwa siba naca rero tusibisha byose asenge mfite ubushobozi bwo gusiba mana ngerago mfite ntabwo nzi gukoresha ibintu by'ama YouTube cyane buriye cyangwa ibintu ngo nshobora kwibaca no nshobora kusiba iboro ntabwo nzi gukoresha cano bigeze kuri urwo rwego kuburyo nshobora kwibaca asa ubundi naba nyishaka hiki kari cano urazanye ikibazo cya cano ndere ne Irene ni watanye kuki mu myaka itatu mutandukanye ibyo bintu bikururutse cano yaba buragiye gusohora indirimbo nyine ari gutwika ese subizi buri ibyo bintu usumaze kubibona nakoze ikosa nigisha abantu ukuntu umuntu atwika yagiye gusohora igihangano none ninge bari gutwikiraho sha byari ikosa si birebye neza ntago ari njye kubera njye mba mbona ari byiza ariko ikibazo nyine nuko wakwigisha umuntu kwiba umuntu ugashaka kujya kwiba undi wakwigisha ukajya kwiba profeseri gusa nyine ikintu gihari ntago ari byiza ko umuntu yabura cano ye cyane cyane ari umuhanzi biba binababaje dushobora no guseka wenda kandi mu by'ukuri ni ibintu biba bibabaje kuba umuntu yabura cano ye kuba umuntu yabura ibihangano bye ni ibintu bibabaje yego ariko ntabwo uriya muhungu yabuze indirimbo ze indirimbo ntabwo zabura uri kumva mu gihugu hose indirimbo ziba zandagaye z'umuntu hari mu mashini zacu ziba zirimo aba DJ aba zifite hari nk'uko nakubwiye ushobora gusanga nuko najya nshaka kuvuga ku biboro by'uriya muntu mpaye kuko niho bahera buririraho akababonye akandi kantu kamusunikira iminsi amvugaho wabonye ko bimukorera ntabwo yasohora indirimbo atamvuzeho cyagashora n'amafaranga kugira ngo amvugemo nyine biramukorera niyo mpamvu mba nashaka kumuvugaho nanjye ariko biranshimisha eh oya iyo papa cyangwa agutayemo biragushimisha usibye nawe umuntu wese wo mu ruganda yari kumva ngo mbona ntacyo bintwaye oya kuko nibwo bucuruzi niko bikorwa atuma abantu batakwibagirwa nk'iyo ndi kubona nk'abantu bari muri komite ubwo ngo yinguruke ni umugome mba mbona ari byiza iyo bakwise umugome ntago bikubabaza ngerega mba nzi ukuri kwanjye ase iyo bakwise umugome utari umugome ugira birakora ukuri rega niwe bukuze ubuse ko yagiye kubahisha mu gatsata ngeri ko barahisha nge baranabizi ko bahisha ahubwo hari n'abari nyacyonga birakubabaza se
Byakubabaza kandi ari ukuri. Ngese ukuri kurambabaza. Oya wenda nuko uburyo bumva ntari bi rero. Kera kibazo ngo mfite njewe nza muri bino bintu nubundi mbere umuntu akiza muri ibintu mbere barakuvugaga kumva bakavuga ati kuki abantu bakubeshya. Ariko nubwo arenza oroki hari abantu babyumva badasobanukiwe cyane. Bavuga bati nk'abafana ba papa cyangwa abavuga bati kwa muganda roki ni umugome. Nyuma y'imyaka yose aracyagenda kuri papa cyangwa mushaka wiki. Kandi abo bafana ba papa cyangwa ugasanga nawe hari inyungu bakeneyemo. Abo rero cyane nibo bagura amabono kuri kugasobanuye nibo bareba amadokumentari n'ibyegeranyo bikomeye ukora kuri YouTube. Abo bafana rigahabimo abantu baba bari abafana basobanutse umutwe n'abandi baba badafite nk'abadafite ubwenge. Turafite muri societe. Ku buryo umuntu ashobora kuvuga ngo ku buryo umuntu ashobora kuza ukabona bwiye nkuriya muhungu aramubwiye ngo eh ngo bakugendaho ngarakwanga ngi imyaka yose arakugendaho. Ariko mu byukuri iyo myaka yose ugasanga sinigeze muvuga sinigeze ngera gute ariko ugasanga uwo muntu iyo abonye uriya muhungu ahubwo guhera icyo gihe cyose twatandukana atanga amafaranga asohora indirimbo zinuka yego kuca taramubwira ngo umugendaho cyangwa ankira indirimbo iyo asohora indirimbo igutuka nabwumva ntarebe nimva nishimye yitubwire yitubwire indirimbo agutukamo kuno yitwa nimba ari indirimbo wakunze nawe zose indirimbo zose kandi uvuga taratse numva ni sawa cyane ni zose urugero abati umusaza hano yararutse navuga ni wa ikintu cyo kireje ariko zikunda umuntu yafashe umufungo we shaf ivideo zirahenda imizi kirahenda nawe urayikorora biza umuntu agashaka amafaranga ye yose akayakusanya ntayaguremo ikintu kizamugirira akamaro ntayaguremo ntayaterenya gura akabanza ntakuri ikintu kizima nyine akicara mu mutwe we yicaye mu rugo akavuga ngo ngomba gutukuriya mu akagota mu bigori eh uwo muntu uri kumva ukuntu aba gukunda uri kumva urukundo mu rugo gufitiye eh aba gutekereza akaryamba gutekereza agafata ikaramu akakwandikaho yo cyangwa akajya kwandikisha ati munyandikira kuri uyu muntu urwo rwari urukundo mana uwo muntu njye mpita mukunda turi amuntu arankunda umuntu unshoramo amafaranga iwe eh kuko akenshi ariko abantu babaca kumva mugano ariko kumenya ibintu papa cyangwa yavuze ngo byari byo ko kuri umugome iwe uwo muntu abagukunda mana ese subyumva urwo ni urukundo mana ntabwo ari uburwango ntabwo ari urwango ni urukundo rwatari urahamye neza ko papa cyangwa agukunda cyane ariyo mpamvu akwandika indirimbo zigutuka indirimbo zirenga eshanu abandi bahungu muhanganye muri hip hop bari gukubita ama EP ibintu bya danje hari igitaramo cya Bulldog na Riderman buri bari kumvuga saba abandi baraperi gukubita indirimbo ziri gufata imitima y'abantu bose muri rusange wowe gakora indirimbo imeze iri dedicated kuri Rocky gusa subira mu bya bintu gutyo urumva umuntu abatagukunda se akirengagiza guhangana n'abandi baraperi ngagire ku rwego rwo hejuru abo wa mbere ugakora indirimbo yo kuvuga kuri ku muntu umwe gusa Gaddafi ari amakuru avuga yuko ari we woherejwe gusa baroki ya gusa cano ya yebasibira rero woherejwe kagira inkuru umuntu ariko mwana mwiseka kubura cano birababaza cyane ko mu kiganiro numvishe mwe mwitangaza makuru itandukanye mwaje gusinyira kampani yo kwamamaza narababaje nasibiye Nombe shuvuga ngo na papa cyangwa bigarutseho. Uvuga ngo inkunga muzamayindi nuko mushyingura. Niwe wabivuze se na Rocky. Ibyo si mara nabyibuka bitewe n'ibintu byinshi nivugira. Kadafise ubona tekereza ku bintu avuga. Wari ufite na papa cyangwa kugeza naho twumvisha gasuka mu ndirimbo ye. Naho mugereje ko ngiye ni iki ni iki. Zakora. Kibazo kiri. Kibazo noneho cyaje kubikirera. Kugezaho utobora kavuga uti tuzana mushingura uya none sapfuye twabura kumushingura unaga ariwe gusa nanjye ubwanjye mfuye none se irene suri shumi yanjye fiye ntago wanshingura uvuga ngo sinagushingura ngo nimba wanshingura ikibazo kiri niyo mba ntashingura ishumi yanjye namushingura tuzaza no kugusura kumva hanyu musaza se ari ari yahiye wamuzimisha nk'iki buriya isansira zimwe petero
ninye kubabaza ibindi bibazo by'undi murara kubera ubugome mbasanganye ndumva ngize ubwo wenda natereka mbabwire ntago bano baniga iyo barebye bose ntago mane bo bafite umwanya wo gutekereza ku muntu runaka ngo abamarire umwanya ngo bagiraho bamupangira ubugome ngo urwango n'ubukene buri Kigali n'inzara ihari bose burumwe yifite ibibazo bye byuka yirukanka nugasanga hari umuntu ahubwo we kuko ashobora kuba afite umurwango mu mutima we cyayikeka bahora yumva ko hari abantu birirwo bapanga kumugirira nabi bamwanga bahora bamutekereza mu mutwe ariko wapi kabisa mana muntu ufite umwanya umuntu ufite umwanya wo kwangana Kigali kwanga kugira umuntu atabana impyisi zihuma atabahishe ariko ibibazo none wabura none usirire kagubwire ibibazo biri Kigali cyo cyerezo cyari cyose atabana impyisi muri guhuma uko bakoze iperereza bakamenya nahana umuntu wamenye nahana ari witege kandi warahishe ahubwo ndi mu rubwihisha ndajya guhisha karangaza kibazo ni hafi itabako ambo gusa noneho Pera mikoro savimbi hano ngiye kugusaba gusemba bazi kubera ko buriya nimba hari ikintu cyumvikana nabi niyo umuntu ufite mikoro atari kuririmba agerageje gukritika igihangano cy'umuhanzi akagihuza nawe sibyo kuko niwe numvisha uri kuvuga ngo yaga zasubizwa azasubizwa yego azasubira itabagwe nk'ukuntu yaje akururwa ku modoka kandi bira byari ndirimbo oya nta ari ikiganuro nabwo yete gato ni ikiganuro nabwo ni ikiganuro nabwo cyayagwa yego kadafi narabyeme ani wabivuze yego ikiganuro nabwo yago yiri coding bro usomaga muri comment ariko ni wabivuze yabivuze avuga ati murebe neza usoma comment ariko amagambo yigize nk'usoma comment amagambo aturuka nyamara tari byo ariko nayisomye aracyahari n'ubuyira hari comment ako nako twakibagirwa interview ze za kera kugisha ukuri wibeshye ukuri rero guhari ngena ndi gusoma comment ariko wenda ase wabyemeye ase mwaretse bundi nkavuga ibyanjye ngiye kwiregura ibica muceceke akise bibafata ku munwa ntacyo banzuvuge nabo baravuga yego tubwire oke ngena nasomye comment niyo nyigeraho ziri hehe harije twese nasomye comment ziri hehe kuki kuri Kugishukuri TikTok wasomye comment aganashye twasomye nyinshi ahagana he nyine ahaganashye Instagram kuri post kuri TikTok ngo cyangwa wasomye ngo he kuri post yago cyaje yabavuga ngo ngabahungu mu barebe niwe na uyibya bivuze nyuma yuko ibyo bivuze nyuma nibyo n'umuntu oya yabishyize kuri YouTube yego commentaire wari wayisomye hehe nge narayisomye mara ahagana he nyine Arije twari twakwinda kari kuri YouTube ni kuri TikTok. Aha. Cya kuri Snap. Okay. No re. Banza se umva kusirene wowe. Oye ndogera ko mutabeshya abantu kuko mwabe wafare telefone usa nk'usoma kuko nayo yabisobanuye. Abaretse gatoya. Uwo muntu wari uvuzeho usibye ko ari umuhanzi. Ni umu content creator w'umuhanga uzi neza ko umuntu yahimba ikintu akagisoma mu kiganiro. Oya nyine umva rero nkubwire ko gahunda zestaye. Ehe. Abantu ubwo bo bazagenda niba cyangwa utabyumva nawe ngende kubaza cyangwa usobanura abantu. Murebe ku maposti no ku biganiro byose muzayibona. Cyangwa ubwo nyine niba mufite umwanya. Ntabwo mbyibuka. Gusa twari turi gusoma comment nayo nyigeraho nayo ndayisoma. Ariko nanone cyiza comment ariko rero bete gatoya. Comment ni public opinion. Umuntu wese yayibona ituranye tirahari natwe hehe ntabwo ndi kwibuka ibiganiro twa turi gusoma agiye kwidushakira n'isundi n'itegeko noneho rero Irene ntabwo natinya ahubwo ntabwo ndi kwibuka aho yari gusa nuko byari bimeze twasomye ama comment imani tugenda tuyasoma ndahari hari ikibazo se bafite taho akaze mbashakira ninde oya komeza tubwire ariko nanone niyo nanayisoma ubundi semani yago tuvugishije ukuri Somo stars
yakoze ibintu tugomba kubikritika cyangwa tukabivuga icyo dushaka ibyo ngibyo na nibwo ngiye nabyicuza cyangwa mvuge ngo nago nagomba kubivuga urumva buretse umustari bahetse gatoye ntago bikwemera gutondagira izina rye ntago natondagiye izina rye abandi ariko sabakoze ntago natondagiye izina rye ntago natondagiye izina rye Irene wowe ukora iki suvuga ibivugwa hanza suri umunyamakuru yego rero nanjye nibyo ngibyo nakoze naragiye tureba ikiganiro wenda muri tsaraje birebe noneho dusoma amakomenti nta nubwo aririya yonyine twasomye ibimuvuga neza ibimuvuga nabi ntago twahengamye twe twavuze ibyo abantu bavuze ariko rero ariko nanone yagonje nari nzi yuko nk'umuntu nyine mane w'umunyamakuru ushona agomba kuba ari nk'umuntu nyine uhita ubyumva nyuko nawe ajya abikora nkavuga ni ntabwo nyine nzi ko arizwa n'ubusa nyine ngo aze guhita baba nibyo yabivuze nibyo bati mubarebe mubarebe mubamenye ibyo bintu bakora bayangisha abantu bavuga ko ndizwa n'ubusa yego nge ntago nayirebye ariko ibyo rero nuko byagenze uko nyine mbikubwiye twitwarasomye turasoma birarangira Kuni se kubera iki ari kuvuga ngo abantu bamuvuze na mera mikoro Gaddafi arizwa n'ubusa sinda muona ari bakoriye umuntu ikosa nti byakorohera kumusemba abazi sinda abona rero wasabye imbabazi yako wasabye imbabazi yako ngusabye imbabazi yego akugira umuhimba ibintu byo mu byo ku muntu ni mwangisha abantu si byiza bro Cyiza cya Rocky nundi yaravuze ati n'umuyobozi wanyu niwe uboshye bagura amayoga bakajya kunuka n'uri mu bantu bavuga ko Rocky ari umuyobozi ninde aso umuyobozi bamutoriye waramutoye Okay, cyakoze cya Rocky okay ese wundi tubisoma yarahari Rocky ntabwo yarahari ariko niwe uboshye ngahore tubwira ukuntu nawe wakoshye hari umuntu amwe ngo yemure na ngo tubaze iki kubatwoye ninde wabivuze itase ko babahisha imuhanga Filipita imuhanga ariko mwaragabagabanye umwe imuhanga undi mugatsatsa utahisha imuhanga ngese ko mpisha gatsatsa ahubwo bamvumbe ngiye kwimura aho mpisha isha himura himura urumo isha munda isha munda niho munda niho kureka yeye Nicyo nagira ngo ngiye numve nengera numve niba mufite koko iyo fact nyirebe oya ntawe urabo menye ko aba ari ako akuyita umuntu umusazi wowe bya ako da nawe rero ukora amakosa uyita umuntu umusazi bazaga kugibazo cyande hari Je numva ari ibintu kwimuhanda mu basazi hose ugira anniversaire twamuremeye igumana nawe uri kuza undemera oya ngerega buranundi kuri umunyamakuru by'abana biriza iza hano ariko zureka marira buze ibintu yabyaravuzwe ariko no kuri kusaba baravuze ikintu gikomeye cya kintu kizeze si cyo bro akuze indirimbo kuri kuyikora bigoye wabyumva kose asa vuge mbabarira ubwizo kuri noneho gukora indirimbo biragoye biragoye bro cyo cyo ngenda cyuba nabigeze kuri hati y'umuntu ndabyumva bro ariko ntago nigeze ngiye irandirimbo ni wabivugaga ni script iri muri suwejo yago ari gukurura babonkura kuri iri muri suweto
mvuze suwejo none sibyo mu kandi bavuga ngo suweto kandi ngo suweto yasushye suweto ndonyumvira ahetse gato kimo cyabinyi bakire kugira ngo niyo mpamva atanabyibuka uri ko ariko ngomero darama ntago rero wafata indi ngoma y'umuntu gutyo ngo yihuze n'ubuzima bwe sibyo muri zo comment ariko ako comment muri zo comment harimo n'izindi none zanadan cyo gusinzi impamvira ariyo mwagiye munatinda iyo waziza ari abandi bagiye bavuga ibintu twasomye ubundi comment menshi se muyasomyeshye aho twasoma hose dufite uburenganzira bwo gusoma twe twarasoma ukigaruka turangiza ikiganiro ibyo twabivuyeho ewe gabo jabo bitaza lokavuze ramu ramu gaba akeneye baby care ganyumvira he garuka mu kiganiro bas turangiza eh muraho nari mvuye mvuye kwihagarika Nari mugeze he ngo twafashe umuhungu ngo tumugaraguza gati ngo tuvunira mu mavi turamuhimbira Nibyo nabwiraga babararamane sibyo kuno ubushya rega n'ubundi yago arabitubwiye wasaba imbabazi naga ari mbavugaho n'ukuri twiganire ku bindi bintu shaka ibindi tuganiraho n'ubundi byari birangiye twigire ku bindi ngo nayo n'ukiryo ngo nago uvuga ko kubarungu ngema mbona ari ngo kudukanga kugira ngo kubera icyo utamuvuga Regago ni munini bro. Ntabwo ngembisha. Ni munini nyine. Ni munini mu kibi. Ni munini mu kibi. Ikorwa celebrity anniversary bikorwa mane. Mane nge bira bintu nabifashe nko kudukanga kugira ngo tutazajya twisomera comment kandi n'ubundi niyo gahunda tuzakomeza. Ntabwo ari ngombwa ko tutinda no ku muntu. Umuntu dukomba gutinda no munsi ni wavutse. Iyo ngegera ntabwo yavutse. You are gay. Chiraro chiraro chiraro. Katabora se kuba. Kata. Uvuga umwana wavutse. Abana bapfuye mu bari. Mana no hanze yabaye impanuka idasanzwe. Bakobwa nka batanu tujye gutabara bye gutanze. Aha. Basi reka dusoze kugira ngo mujye gutabara. Aranze yabaye impanuka. Roki ugiye gusengera anniversaire ya Kadafi. Basi nusengere Jamari. Jamari ko nufite amadayimoni mwe nawe mushyire mu isengesho mwibuke. Ndamwibuka mushyiremo ko kama Kadafi rero imikoro aje yikiriye. Yesu musazi yabonye umusinzi abantu ro dusano. Fuka masi ngusenge. Kadafi riko rapfuka ama twese tumusengere ku isabukuri twamushyize ibiganza. Ibyo ko nishyura inzoga mu. Ibiganza ko jya binkoreho. Ibiganza byandu. Ibiganza byandu jwe no kwambura ubusaba ko. Ibiganza nako byankora. Nonese birashaka iki kuri mushikiwa Ganzo byandujwe mvuze ibyabo nako minuta gatoke ko ese ndimo ngo ibiganza nako byankora umunsenge ariko mutankoze yego nta kibazo wamari tushaka kurabika ibiganza ibyo biganza kujyo binkoreho kubera iki se ibiganza byandujwe n'abantu bose nivuye kuri toileta kandi ndagira gusengera kubyemera kurabitse ibiganza Oya yansengere katabindambitse. Izo rusengero bambwiye ngo rwabaga niba ari kumuhimba ngo mutipe ngo babwira ngo urajya gusengera bakaguye kiro kimuciri munigara agenda ngo bajya kumusengera. Bambwiye ngo agarata gusenge ngo mugiye ngo agitegereza bajye kumumbura ukirwa rwaberwa. Ngamashitana kubi mu rushi rwa mbere. Mugiye agifata gutya agiye kumba yumva jido ngo baturutse inyuma. Kumbita umujido yadaga ngagarabye gutya ngo. Ngamajina ngamashitana ngagushiremo. Ngo baramukomagura umuniga byata. Yaye tugira muri kayeta kumenya ari babandi babeshya meze nka Kadafi. Ah kino kigitse cyajemo. Ntacyo yampuca gase ngo tuke kanyuka. Reka duhumanye rero ngo rokasenge. Dukore muri net kadakuramo ibyo biri net mani twiragize imana. Nasabimba gukuramo ingofero. Ingofero ndayikuramo ariko net zo mba ngomba kureba imana. Je kuzamaze sa net zo ibintu imana zo mba ngomba kuba ndyamye amajana. Ukanayifata mu gashyi kandi ariko wapfukamye ntabwo tugukora ariko pfukama n'ukuri mana Siko ibintu tugiye kugusabira imana izabiguye umwaka mana mana ngenda pfukama ako atagira ibiganza byarujwe no kwambura ubusaba kobwa bigukora ntacyo mwumve rompe pfukame ugiye gushyira drip hasi mana nibyo iki cyangwa ntabwo nagipfukamisha mu mid drip mu mbor pfukame mwumve rompe pfukame mana ariko ubundi uyita kera basingaga bikubisa amavu basa nabi drip bazana bari batarayoka hagakora komeza aratamba Dawid arakomeza aratamba
Aiwe, kanyo kwe mwa. Mwana mwa kwa shima. Utsenge reko nomba. Mani mwa imana basi kada. Jendo ba imana reko mwe simbo ba. Aguru ke tumurambi kebi ganso no mukata. Hataji mwa nungora umu mbawari. Aguru. Na wabu kwe. Jendo kwa mura ni imana nezi. Amademo na tamuva matukuinjiramu. Kadusengere imana umwana wavutse byunsengere na amademoni anja amvamo akakujyamo unsengere witonze ndabanje kwica inyota sha kamaze some kuri fimbo ubaha imana ariko kada siko ibintu ngiye gusabira imana bizakubaho uyu mwaka biri serie kada tukaza serie pe ubaha imana niyo mpamvu mbanza kunywa kuri fimbo ngo imana ibone ko mfite gahunda Niki se cyo gusinda ngatuza aha birokagiye gusenga mbanze ubwo icyo ushaka kumubwira nta kibazo Kadafi uyu munsi yavutse ni isabukuru ye ntago buriya iyo imana yakurinze umwaka ushize ugiye kwinjira mu wundi mwaka ugiyemo hari gahunda nyinshi ubufite hari mipango myinshi uri gupanga vuga tuyu mwaka nzakora ibintu biko Kadafi buriya ni umuntu ugira imipango akagerageza no guhiga ubuceri nyine ukabona ko ari ibintu rero ateguye rero niyo mpamvu ngira ngo tumusengere imana izamufashe no muri uyu mwaka agiyemo tunashimira imana ko uyu mwaka urangije akiri muzima gira vuba mana amavare gukobora ndacyafite akazi kenshi mana turagushimiye ko warinze Kadafi turamukweretse nguyu aciye bugufi yapfukamye mufashe mu mipango yose afite uzamuha amafaranga umuhe n'ubuzima bwiza ndumva ari nabyo binakeneye muri uyu mwaka sibyo amena n'umugore oya ibyo ni ibye n'umugore imana ibyo bintu izabigwa muri uyu mwaka yagurukira amena mbabare utongera utangira isengesho umujeje ibiganza ibyo biganza byambura ubusaba ko wabwa sinta tangira isengesho tanga yakoze abadukurikiye bye Hagira undi muntu nsengera mu mbabarira. Urasenga. Nshaka ko hari umuntu nsengera wundi. Emire ne ni wigira umukristo na dusengera. Reka dusengere Kadafi turi serie mane tubive mu nzira. Sibyo? Mana tukweretse Kadafi turagushimiye ko wamurinze umurinde umuhu buzima bwiza no muri uyu mwaka tugiye kujyamo uzamuha amafaranga umuhe n'ubuzima bwiza bwo kuyarya umurinde kwishora mu byaha agendere mu nzira zawe ushaka. Amen. Amen. Alhamdulillah rabbil alamin. Ibyo njye ndabyemeye pe. Na ushaka kunsengera nsengere. Usengere. Umwisilamu ukareka tubaye imana dusenge. Uwiteka Mana nziza twongeye kuza imbere yawe. Turi abantu bambaye inyama n'amaraso tumaze gukora ikiganiro cy'abana b'abantu. Turakwinyize kugira ngo ibyakoreye hano utishimiye utubabarire. None Mana Kadafi yagize imyaka uzi neza avuka wari ubizi ndetse n'uyu munsi mwamuramureba tugushimiye ibitambutse n'ibiri imbere turabikuragije kugira ngo muhe ubuzima buzira umuze ariko muri byose Kristo akumenye kandi agukunde akumenyeshe n'abandi komeze kubana natwe ku munsi ku wundi uturindire muri ibi dukora mu izina rya Yesu Kristo umukiza wacu Amen. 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 Ati musenzo sengeraga bashoti. Ariko ireno akano ko gusengera umuntu musabira amafaranga